nabaga nifitiye akazi kenshi sabe iyo nabonaga uwo mwanya nyine tukajya iwabo byabaga ari ibyo kubona umwanya wo kuzajya kumugenzura uyu musore abayeho gutesa umundi iyo atari mu kazi wenda mu bindi buzima busanzwe biba bimeze gute none nakongeraho n'agakiza no kumubona ari umukristo wo muri ADPR sabe nimba hari abantu nizeraga abarukore bo muri ADPR numvaga rupe uwo muntu atambeshya nta mbese ntabwo icyo kimwe ngitekereza mu buzima habe na gato numva ko ikintu amubwiye ari cyo kuri ubwo rero byaje gukomeza nyine umugani wawe igihe cy'ubuko kiragera njya mbyibuka yuko dupanga ikintu cyitwa urukiko twapanze urukiko gusa nina mukundiye yuko mbona ari umwana ari umuntu mwiza wakubaka pe namurega nyine nkabona arankunda icyo ariko sabe ntabwo ari njye yakundaga ahubwo yakundaga ibyo yambonagaho icyo naje kumusangamo we yankundiraga ibintu nari mfite yankundiye ubutunzi nari mfite yambonaga yuko hari icyo agiye kunyukukamo urugero rwa mbere yahise atoroka akazi mutarakora ubukwe tutakora ubukwe kugatoroka ibi byose yego ukurikirane ibyo bintu byose yagiye ambeshya inzu twatashyemo n'ubundi niyo nakodeshaga wumve ko byageze finali ibintu byose biri ku mucanga kandi ndareba mbona nta kindi kintu cyo gukora ubwo ntiwari wihebye nari narananutse urongorerwa iwawe ho yes nari narananutse nsigaranye nk'ikiro kimwe umva ubu abantu bari muri Muhanga wabona ubu buhamya yabyibuka cyane kuko nk'abantu nakodesherezaga mu mazuba arabazi ko ariho hantu nakoreye ubukwe kandi ariyo njye wabanje gukodesha muri icyo gipangu ndetse ntari nyimazemo nk'amezi nk'atatu ane gutyo umuhungu aza ansangamo ku bikoresho nari mfite ubwo nyine nta ntebe yari mu nzu byari ibikoresho byanjye icyo ni ikintu umuryango wanjye udashobora no kwibagirwa urugo ruba ruratangiye ariko sabe ibi nkubwira naramukundaga cyane ku buryo kugira ngo uze kuntangira nyine umbwire ngo bya bindi byose ibyo byose narabirenze wumva nkamukunda gusa ntumbaze ngo namukundiraga iki ntacyo nzi nta na kimwe kuko ngiye kureba ibintu byose yari arimo kunkorera byari bibi handi wagira ngo nari mfunze nk'amaso wagira ngo nari mfunze nk'ubwenge wagira ngo nari mfunze nk'ubwonko kuko ntacyo nabonaga twarabanye rero muri ubwo buzima ibintu byose ni nanjye wabikoze ngaho kwakira abantu ngaho guteka ibiryo byatetswe amafaranga yarimo kuva muri njyewe sabe si ikindi kintu se gitangaje muri iryo joro sabe yari mubi cyane hari ukuntu nyine umuntu agukoreramo cyangwa se akakugira nk'igikoresho cye ntabwo nzibagirwa nyine baza bakavuga ngo ntabwo muri buryame ngo mutishyuye ngo mutishyuye fanta zaje gusaba ni ukuvuga yego ahantu nabaga mperereye niho yazaga kwikopesha no gukorera amanyanga yesi reka nguzuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri iki Simbi TV nizere yuko aho uratandukanye ku isi ibintu bimeze neza kuko bitameze neza akaba dukurikiye akaba afunguye video ndamwihanganisha amubwira ko mu buzima bibaho uyu munsi biba bimeze neza ejo bigahinduka ariko kubera Imana hamwe no gusenga bigenda neza uko byagenda kose nakiriye uyu munyarwanda kazi mubona kuri kamera iyo tugiye kuganira nawe umeze neza yego meze neza ijwi se ko rihise rijya hasi kandi twaganiraga mu kanya riri hejuru yego meze neza biragenda biragenda bibwire nitwa Umugwaneza Angelique ndi umumama yego nibyo ngibyo utuye ni igikondo ubu ngubu niho ndi kubarizwa umumama w'abana bangahe batatu umugabo umugabo muri iyi minsi ntabwo turi kumwe ntabwo muri kumwe mwabyumvise mu ncamake ni gutyo bimeze tujye kuganira nawe n'umumama w'abana batatu ariko ntabwo akiri kumwe n'umugabo ku mpamvu zitandukanye yampamagaye yambwira yuko twahujwe n'umuntu witwa Pastor Mutesi ni umunyarwandakazi nawe tujye tuganira umudamu w'umuhanga cyane mu kuganiriza imiryango mu kuganiriza abari mu nzira yo gukundana cyangwa se bakundana hari ubuzima yanyuzemo hari ibyamugoye hari ibyamuremereye we yambwiye ko yifuza kubibaganiriza gusa mukamufasha ubwo ngubwo kubicamo we ku giti cye mbere yuko atangira kutubwira inkuru ye ndashaka ko atubwira impamvu ashaka gutangaza inkuru ye cyangwa se impamvu aje ku Isimbi TV kugira ngo abagukurikira abari ikiganiro cyawe bamenye impamvu bamenye purpose bamenye intego yawe bamenye icyo ushaka ari nacyo bagufasha icyanteye kuza ku Isimbi TV ni ubushake bwanjye nari maranye igihe
nuko nari narabuze nk'ahantu navugira igikomere ntunze mu mutima kuko ni ibintu byambayeho kandi byanankomerekeje byarankomerekeje cyane kuko hari ibintu bikubaho mu buzima utigeze utekereza ko byanaba cyangwa se ukabona ibintu mu buzima utaruzi ko binabaho ibyo rero byambayeho mbana nabyigiye kitari gitoya wifuza ko biza kumara ibiki ndashaka ko kakamaro biza kurangira ariko ikintu nshaka ko byamarira akamaro binumva byamarira njye muri njyewe nuko nari narabuze ahantu navugira bino bintu byambayemo igihe kinini kajya numva naturika nkavuga ariko nkabura ahantu navugira numvaga rero nishimye kuba mbonye uno mwanya wo kuba nabwira abanyarwanda muri rusange ibyo bibazo naciyemo yewe nta nubwo nanabivuga ko mbicamo njyenyine hari n'abandi wenda babiciyemo harimo n'abandi ubu bari kubicamo hari n'abandi bazanabicamo abantu twigira ku masomo abandi babonye cyangwa se ibyo abandi banyuzemo niyo mpamvu avuze ati ndashaka kubaganiriza mbabwire baruhukireho muri make mu mufashe cyangwa se mu supporting kugira ngo aruhuke kugira ngo yumve yuko nyine atari wenyine yumve yuko abonye umuntu ubwira ati humura nanjye byambayeho cyangwa nanjye ndi kubicamo nabigenje ntya urumva ikintu ashaka nuko mumutega amatwi hanyuma mukaza kumubera abantu bamuhoza byagenze gute inkuru yawe inkuru yanjye wambwiye ko twa Clémence nitwa Umugwaneza Angelique Umugwaneza Angelique nitanyije n'undi Umugwaneza Angelique inkuru yawe ni iyi inkuru yanjye nitwa Umugwaneza Angelique nkomoka mu karere ka Kamonyi umurenge ni wa Musambira inkuru yanjye rero ni iy'urukundo cyangwa se ni iyo gukundwa ni urukundo rw'ikinyoma urukundo rw'ikinyoma nk'urwo Pastor Mutesi yatwigishije Pastor Mutesi yavuze ku rukundo guhura n'urukundo rw'ikinyoma ugakundana n'umuntu ugakundana n'ikinyoma ukabana ugashakana n'ikinyoma ukabana n'ikinyoma ukabyarana n'ikinyoma ariko uwo mubana mu buzima bwa buri munsi byose ari ikinyoma gusa byatangiye rero ubwo na by'abahungu n'abakobwa murabizi murahura mugakundana ukuntu rero byatangiye njye nari ndi kuva mu kazi ndabyibuka hari nimugoroba Musambira imuhanga ibyo byose byabereye muri Muhanga ni ukuvuga ngo Musambira nari narahavuye nahavuye mfite imyaka 14 njya kuba muri Muhanga icyo gihe nabanaga na famiye ni murumuna wa mama twabanaga rero naje kugera nko mu myaka 17 ndatekereza ko aribwo nize kujya kudoda icyo gihe nari umutayeri mu mujyi wa Muhanga menyana nawe nadoderaga mu mujyi wa Muhanga nadodaga ibintu bisanzwe ariko biza kurangira nkomeza kwiga ngera ku bintu by'abageni ngera mu madekorasiyo ngera ubwo ntunga atelier mba umutayeri uzwi pe kuko nagiraga n'abakiriya benshi b'impande zose ariko igihe kimwe nza kujya mu rukundo nyine nk'uko rubaho mpura n'umuntu ariko kugira ngo duhure hari umukobwa w'inshuti yanjye twakundanaga mu buryo busanzwe ntabwo byari ibintu birebire ariko hari ukuntu buri inshuti n'umuntu mukundana mu buryo busanzwe twendaga no gutura hafi haba mu rugo ndetse no mu kazi twakoreraga hafi hamwe ahantu yagiranye mu mujyi wa Muhanga noneho umukobwa turi gutaha ari nimugoroba kuko twakundaga gutaha urumva twari duturanye twakundana no gutaha uwo mukobwa yitwaga Clémentine mu gutaha n'ubundi aza kumufata njyewe urumva nari mfite ateliye ariko we yakoreraga hanze ahantu ku rubaraza barabizi ukuntu imashini ziba ziri ku mbaraza harimo abakorera mu nzu ni nk'uko byari bimeze hari muri 2005 ubwo nibwo twari turi gutaha tuza guhura n'umusore mu nzira turi kugenda barasuhuzanya kuko bo bari baziranye banabanaga no mu gipangu kimwe nanjye ndamusuhuza nk'umuntu uri w'inshuti na mugenzi wanjye dutangira ubwo we ahita anyibwira ambwira amazina ye yombi iyo umuntu akwibwiye aba agira ngo nawe umwibwire nanjye mpita mwibwira dukomezanya tugenda tuganira twaragiye tugera ahantu biba ngombwa yuko bagiye no kunyuza mu rugo nyine kuko ninjye wabanzaga kugera mu rugo bakarengaho baravuga bati twamunyujije tukamugeza mu rugo iwabo baranyujije tugerana mu rugo yemwe nanjye nkomanga kuri porotayi mpereza agasaka minani ifite abana nkomeza mbaherekeza mbigeze imbere ndanabasezera ngaruka mu rugo
nyuma yaho rero we mu gutaha kwiwe yabanaga ngo na mujomba wiwe agusuwa mujomba wiwe nari muzi gutya bisanzwe ariko ntabwo nzi ko ari haba urumva muri urwo rugendo twakoze ntabwo twagiye kuvuga na details z'ubuzima n'ibyo nabyo twavuze ariko we ngagezeyo yaramubwiye ati nabonye umukobwa kandi umukobwa nabonye namukunze nashora kuncika ndangije amubwiye ati umukobwa wabonye nuwoye ngo amusubiriramo nyine uko yambonye ndangije amubwira naho ntaha amuramurangira byose amubwira ko ari na Clementine waduhuje yumva ninge iyo mba wahita nyumva anyumvise ahita amubwira ati uriya mukobwa ntabwo yakwemera wikwiruhiriza umutima wikwigora rwose byikuvuna ejo bitazana kurwaza cyangwa bikakutera ikindi kibazo uriya mukobwa ntabwo yagukunda n'abandi bose baragerageje ndamubwira ati oya njye namukunze kandi ngombe murongore inzira bizacamo njye sinyizi gusa njye nzamuzacamo byose namuterura ariko ubwo ibyo byose yavugaga yari umurokore wo muri ADPR njyewe nasengeraga mu Giporoso yari umukristo wo mu Giporoso ubwo ibyo aragera bivuze nyine birangira noneho wa muhungu wa mujomba abwiye wa mukobwa yuko ngo yaranamubwiye aterega ati mucuti wawe mugendana yagukuyemo bigaragara yuko nimba wenda umukobwa yaramwiyumvagamo nimba umuhungu hari ukuntu wenda biyumvaganamo ntabwo nzi uko byagenze ariko ni iryo jambo yamubwiye avuga ati umucuti wawe yagukuyemo ndangije amubwiye ati se gute amusubiramo ya story n'ukuntu byose byagenze abimubwiye umukobwa ahita amubwira ati reka runaka se ko atanamwemera ati n'abandi bahungu yarabanze nkanswe we ntabwo yamwemera rwose turavuga ati ko yamaramaje ubwo birangira urumva n'ikiganiro bagiranye ariko nyuma urumva bukeye umukobwa ntabwo aribwo babimubwiye ahubwo babimubwiye ku wundi munsi ubwo aho babimubwiriye nibwo yaje kubimbwira turi kugenda nyine tugenda mu kazi mu gitondo n'ubundi yanyuzeho iwacu turatambikana turajyana tujya mu kazi nibwo yaje kumbwira ati ariko ati wari uzi ko wa muhungu twari turi kumwe cya gihe yagukunze ntamubwira n'uwuhe muhungu numvaga nanabyitayeho ntanakibyibuka ati buka nyine wa muhungu twahuye uku n'uku tukananyuranya iwanyu byose amusubiriramo ntamubwira ndamubwira ibintu by'urukundo se ko ntabirimo nta bintu by'urukundo pe nta gahunda y'urukundo mfite atahata umuhungu nyine ati yagukunze ati yanasaze ngo ikizashoboka cyose azagikora ntayo nari mfite ntabwo nigeze mbyitaho rero ngo mbihe n'agaciro cyane ariko byakomeje biza bikomeza biza igihe kimwe nza kubona nyine ngo uwo araje aje ngo kumureba umukobwa amugeze aramubwira ati se wagenda ukanyereka wa mukobwa twari turi kumwe ahantu akorera ngiye kubambona baraje bangezeho baraza nyine mu bintu mu buryo busanzwe baranganiriza ariko nkajya nko mu mutima kuri ka kantu wa mukobwa yambwiye ariko numva simbi hari ntuza ndende kuko nta kintu umuhungu yari yanakambwiye byaje kurangira rero umuhungu akomeje kujya aza akaba n'igihe arenga ku mukobwa ahubwo akaza kundeba kuko njye nibuka yuko hari n'igihe bigeze gukorera akantu katari keza muri ateri ahantu nakoreraga umunsi wanjye barwanira sinzi umwe ngo yasigaranye imfunguzo z'undi undi aje kumubwira ngo arakora icyo aho ngaho ngo ubundi ngo nicyo kimwicajeho basa nkaho bagiranye utuntu tw'utubifu nyine batangira no guserera ndababwira ni musohoke mugende kurwanira hanze mujye gutonganira hanze byaje gukomeza rero nyuma akagenda akamara igihe yari afite akazi nyine akaba mu kazi ke akazongera akagira gutya nkajya kubona nkabona ngo uwaraje arinjiye ntabwo nigeze mbiha ikintu kirekire gusa muri bwa burokore bwe cyangwa se muri kwa gukizwa kwiwe uburyo wamubonaga ari umwana mwiza wabonaga ari umwana mwiza wabonaga ari umuntu utuje wabonaga ari umuntu uzi gusenga akanaza akanagusengera mbese ukabona ni umwana mwiza mu rundi ruhande biza kurangira rero kuko akomeje kugenda anyinjirira ariko ikintu cya mbere njya nibuka muri 2005 2004 birimo bishyira 2005 ariko nka bibiri aho ngaho byari bigeze urumva twamenyanye muri 2004 irangira no kugenda atanahaba mukongera kugaruka yagarutse nko muri za 2005 nko mu mezi ya mbere bikomeza uko nguko nyine kuko twasezeranye 2005 nko mu kwezi kwa cumi umwaka urangira ubwo rero birangira ndibuka ko ikintu kimwe yankoreye urumva usibye kuza akansuhuza akagenda nta kindi kintu twari twakavugana kijyanye n'urukundo igihe kimwe rero yaje guterura yaje kuza njya kubona mbona ngo uwo na moto iraparika ayivaho afite akavido k'amata y'inshyushyu aba yinjiye mu nzu iwanjye araza arambwira ati mvuye mu rugo waba uhari mu by'imana urumva nari ndi muhanga nawe ari muri muhanga ariko avuka mu by'imana araza arambwira ati mvuye mu rugo
ati ngeze sanga barimo barakama ati mita mbira mama ngaya mata yantekereye yashinisha umuntu w'inshuti yanjye ati none nari nkuzaniye amata mhm sabe ntago nigeze ntekereza kwanga amata ndara yakiri iki ndana yatwara ndana yanga ibyo birarangira nyine mbibona nk'ibintu bisanzwe nubwo umukobwa yari yarambiye icyo kintu ariko kubera ko ndetari akanabimbwiraho ntabwo nigeze mbihantuza ndende ntabwo ni narabifashe nk'ibintu bibayeho birebire nyuma yaho rero nibwo yakomeje kujya za none watangira kugenda mbwira urukundo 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 atereta yego none uwo mbona ko hajemo no gutereta n'iki ariko ubwana bwiza yagendaga nyereka bwa buri munsi nkabona n'umwana mwiza suko hari ibindi bintu yankoreraga sabe icyo gihe nari umwana mutoya kandi nifite amafaranga ntabwo nabaga nshaka ngo wenda ngo umuhungu ngo aribumburire iki oya nta n'ikintu nabaga ndi bumusabe kuvuga wenda ngo yinjiranye ngo gifite ikintu kiniki nta n'ibyambagamo sinari nanabizi nabwo nabwaga mbyitayo ubwo rero nyuma yo kumpa ayo mata sabe icyo nzi cyo umuhungu namwiyumvisemo ubyumve nawe wumva nyine cyane nyuma yo kunywa mata rwose niyumvise nk'umuntu bitarabaho kuburyo utanaza ngo umbwire ngo hagarara hagarara ibigundire mpera ubwo mukunda murakundana yego turakundanye ariko dukundana atari yana ambwira wenda ngo arankunda ngo nk'umugore azashyira mu rugo cyangwa nk'iki biza kurangira ariko nabyo abimbwiye ambwira ati ngiye nshaka ko tubana mbwira ngo nshaka ko tubana ndavuga nti rero ngewe ntabwo nari mfite gahunda yo gushaka vuba ntayimbamo cyangwa ahita avuga ati none se ubona ubura iki nyako ufite ntabwo ikwemerera gusezerana irabinyemerera none se kuki wumva tutabana ndamubwira nti nuko ibintu byo gushaka numvaga muri njyewe bitarimo kwihutirwa ndamubwira ati hoya njyewe nta kibazo ibintu byose njye nta kibazo uzagira nzagufata neza mana nyagasani nta kibazo mbese atangira ambwira ubuzima ambwira uburyo cy'imitungo afite ambwira ko akorera mu isoko acuruza mu ibintu by'imyenda ariko ubwo yari afite n'akandi kazi nyine yakoraga muri leta nawe uremera ego ambwira yuko nyine ati dore ndacuruza mfite ibintu ibikorwa byanjye ntabwo byari byo sabe ntabwo wabirebaga se ni ukuvuga ngo hari abandi bahungu babanaga bakabana ahantu hitwa igahogo gahogo ndahazi yego aho hantu rero yabanaga n'abandi bahungu bo mu gace k'iwabo n'ubundi mu by'imana uwo muhungu yambwiraga yuko kubera ko akazi ka leta akora atabasha kuza nyine mu kujya mu gucuruza ahubwo wowe n'uwo muhungu bafatanye ngo turaza kumenya ko byarangiye yego ko wowe n'uwo muhungu bafatanyije nyine bagafatanya amafaranga bagatangana amafaranga yo kugira ngo bafatanye uwo muhungu akaba ariwe usigara acuruza ibintu bye nawe akaba yagiye nyine bombi bagacuruzanya bakabamenya ko bazagabana inyungu n'ibiki byose wowe yambwira ko uwo muhungu ariwe bafatanyije ntabwo yambwiye ko ari umukozi ahubwo yambwiye ko bafatanyije rero nanjye ubwanjye yazaga afite ikiruhuko yabaga ari muri ako kazi yabaga ariyo nyine yarakoraga yaracuruzaga ku buryo umusangayo nyine ukagira ngo kuko ibintu nibye ariko ntabwo uko ariko kuri urukundo rurakomeza ati nzagushyira mu rugo urukundo rurakomeza habaho ko nyine tugomba kubana ariko ndangije ndamugani rero mu bintu bijyanye no kubana kuko nabonaga arimo kubyihutisha cyane ndamugani rero mu bintu bijyanye no kubana njye ntabwo nabana n'umuntu udafite inzu ntinya gukodesha sinshobora kuba mu bukode hanyije hambwe ati ati ibyo ni ibintu byoroshye hati inzu njye ndayifite ariko sabe oya nari nagira ngo twajyanye n'iwabo kuko yarambwiye ati tujya ego ati tujyane njye kukwereka ababyeyi ati nakubwiye mama ati namubwiye yuko mfite umuntu turi inshuti ati tujyane mu rugo nagiyeyo nagiyeyo baranyakira barananyishimira tuvayo ubwo rero nyuma yaho nibwo nyine naje kumubwira ikibazo cy'uko ntashakana n'umuntu udafite inzu ambwira ati wowe ntugire ikibazo ati inzu ati inzu ndayifite ati inzu ndayifite ati gusa ntabwo yari yakorerwa amasuku ati hari ibintu irimo kubura ariko ni nkaho yuzuye yavugaga ko iri muhanga yambwira ko iri mu by'imana sabe twaje gufata inzira dufata moto mujya kureba inzu yego ajya kunyereka inzu ariko inzu yambwira ko n'ubundi iri mu gace n'ubundi werekeza iwabo kuko icyo gihe twagiye kuyireba ariko turi bugene n'iwabo ubwo twari dusubiye inshundura ya kabiri ubwo turagenda tugera ahantu hari ku muhanda umuhanda wita kujya mu by'imana nyine aragenda aparika moto ajya kunyereka inzu ye rero aragiye anyereka inzu sabe muri njyewe n'ubu iyo mbisubiyemo ntekereza ko icyo gihe nimba navuga ngo nari mvuge se ngo nari umwana mvuge se ngo nari mu mutwe ntabwo nari
nari umuntu ushitse niyite se ikindi kintu nago mbizi nago mbizi ariko muri njyewe nari umwana cyane kuko ntago bikwiriye yuko umuntu agufata akagenda akaguhagarika hani nyuma y'inzu akakubwira ati iyi niyo nzu yanjye ntiwinjiyemo ngo uyirebe yari iriho inzugi nta birahure byari birimo yari menyinkamo amabuye nta pavoma yari ifite igikoni nanubwo yari nakurotiriye ariko yari iraho ku muhanda gusa muri njye mu buzima bwanjye nari mbayemo ntabwo nari nzi ko hariho umuntu ushobora kugenda ngakwereka inzu atigeze yubaka ntabyo nari nzi ko bibaho pe arikwereka kandi mwayitambagira ntabwo twayitambagiye nitwiye tunayifungura nitwanayinjiyemo we yaragiye araparika arangije arambwira ati dore inzu nakubwiraga ni iyi ngiyi niyo nzu yanjye urabona yuko ikibazo kisigaye ni ibirahure na pavoma urabona ko niyi gikoni ntabwo gikinze ubwo hari hariho ku gikoni imiryango itatu douche toilette n'umuryango w'igikoni nyine arambwira turabona ko kidakinze ariko nahangaha kandi mfite amafaranga 300 kuri konti ubwo ko turimo ubwo ko turi gupanga ubukwe ntabwo bizangora urumva niba mfite amafaranga 300 kuri konti kandi reba 300 yo muri 2005 yari menshi urumva ko kugura ibirahure gupavoma gutunganya hano ni ibintu byoroshye cyane numva biroroshye mbere na mbere yari umukristo yarasengaga ntabwo sinari gutekereza na rimwe icyo kintu ari kumbwira ari kumbeshya ikindi gihe ubwo inzu mwayibonye gahunda y'ubukwe irakomeje irakomeje tugeze iwabo turongeye turanazamutse sabe muri njyewe urumva nari mfite atelier mu mujyi wa Muhanga ikintu nagiye mise ntekereza natekereje ngo hari ahantu ni ku muhanda mu by'Imana nta n'ibintu by'abageni kenshi bikunze ntabyo nahabonye nta n'ibyo nahabonaga nari nanabajije nyine nawe naranamubajije ambwira ko nta n'ibihaba muri icyo gihe wenda byaba binahari cyane ariko muri icyo gihe nuko birangira ntekereje yuko atelier yanjye dukora ubukwe nkurikije ahantu nagiraga inzu ku muhanda nabonaga hari ukuntu nzomekaho nk'akandi kantu k'akazi kagaruka mu muhanda neza nkabona akagira atelier numvaga ngiye kuzimukira mu by'Imana akaba ariho nzajya nkorera ariko byose ntabwo byari ukuri cyari ikinyoma ntabwo ubukwe bwatashye ubwo harimo ibindi nyuma yaho yaje kumbwira yuko habayemo ibindi binyoma cyo nk'uko bivuga yego nyuma yaho aza kumbwira yuko afite inka y'inzungu ikamwe litiro 12 ariko afatanyije n'undi muntu wabona hasangaga inka imwe sinigeze sabe mubaza ngo iyo nkibahe iyo nkirihe reka da njye numvise nyine ko ibyo mbwiye ari ukuri kuba iyi ari si ngombwa ngo njye kuyireba ikamwe izo litiro 12 si ngombwa ngo njye kureba ko barimo kuyikama ngo menye ko ikamwe 12 ntabwo ibyo nigeze mbikontorora noneho mu mujyi wa Muhanga nanjye ahantu nakoraga nagiraga abasitajeri nagiraga abanyeshuri nigisha nakoreraga wenda ibigo runaka bitandukanye nabaga nifitiye akazi kenshi sabe iyo nabonaga uwo mwanya nyine tukajya iwabo byabaga ari ibyo kubona umwanya wo kuzajya kumugenzura uyu musore abayeho gute ese ubundi iyo atari mu kazi wenda mu bindi buzima busanzwe biba bimeze gute none nakongeraho n'agakiza no kumubona ari umukristo wo muri ADPR sabe nimba hari abantu nizeraga abarokore bo muri ADPR numvaga rupe uwo muntu atambeshya mbese ntabwo icyo kintu ngitekereza mu buzima habe na gato numva ko ikintu amubwiye ari cyo kuri ubwo rero byaje gukomeza nyine umugani wawe igihe cy'ubukwe kiragera njya mbyibuka yuko dupanga ikintu cyitwa urukiko twapanze urukiko mu gupanga urukiko urabizi abantu bemera ngo ibintu bazakora urukiko rwagomba kubera iwacu mu Musambira mbere y'uko rero urwo rukiko rujya kubaha aho kujya kumvikana n'ababyeyi ibijyanye n'inkwano sabe mana yanjye yatari mu buzima hari igihe wibaza ukavuga uti ko wenda wa munsi wo kubaho k'umuntu no kuremwa no gutwita umubyeyi aragendaga agatwita inda amezi 9 akabyara umwana akamushyira hari akavuga ati uyu mwana ni umunyamumaro cyangwa azangirira umugisha cyangwa se azabaho gutya cyangwa se azaba umubyeyi nk'abandi ariko cyangwa se nawe wakuramo ubukumi bwawe ukaba wumva hari ibintu byiza uteganya hari ibintu byiza wumva ushaka mu buzima bizakubaho sabe bikarangira ubuzima bwawe bwose bugiye hasi bwononekaye iyo ndi kubyuka ndavuga nti mu buzima bumvikana inkwano bumvikana inkwano abantu bavuga ko bazayizana ivuye mu by'Imana inka genda n'amaguru yayo urabona mu by'Imana ni ahantu bita imuyunzwe
kugira ngo iyo nkizaze igere imusambira uri muri hari bahano muri Kamonyi n'urugendo rurerure ariko ibyo nta muntu yigeze bitekerezaho kuko bwijya uburenganzira bwabo bagukuye iyo nkaho bayishoreye bashakishira imodoka cyangwa se baka cyane bazayitwara iminsi ibiri mu nzira bwa uburenganzira bwabo nta muntu cyo kintu yigeze gitekereza nange ibyo sinigeze mbitekereza wende ngo rwose bimbere birebire nakubwa ko bambwiye inka ikamwa ariko ntigeze mbona ubwo rero baraje bumvikana inkwano bavuga ko inka bazayizana icyo kirabaye bavuga ko inka bazayizana twagomba kujya mu rukiko ariko wa kane bavuga ko inka bazayizana ariko wa gatatu tukajya mu rukiko inka yarayihageze iwacu tuye mu mudugudu nta hantu iyo nka ari kujya ahubwo mama yari yabwiye umuvandimwe we ati iyo nkuzaza uyifate uyijyane mube muyindagiriye umuntu azaba yigaho ahantu yo kuyishyira sabe urumva bwari gukira urukiko ruri bube njyewe nari ndi mu myiteguro yanjye muri gahunda zanjye njye numvikanyeho nawe nafite gahunda ze njyewe nari ndi mu myiteguro yanjye umva sinigeye nkurikirana ngo inkiza yatashye sinigeye mumenya ngo inka bari bitwa gusa nzi ko inka bagiye ngomba kwitwara ntabwo ibyo nikize njyewe mbi umwanya kwa gatatu rero uwo munsi wo kwa gatatu umubyeyi yazanye inkoni nyine ngo araza yicara aho ngaho ategereza ko inka iri buze bakayitwara arahabaye we na mushiki wawe bagiye mu biganiro baraganiriye kera karabaye babona umuhungu arakomanze araza arababwira ati ntangiza ngo mubone inkiraje ya umuhungu yarakomanze arangije arababwira ati twagize ikibazo narinje kubareba twagize ikibazo baramubwira ati se ikibazo mwagize ni ikihe ati ikibazo twagize ati ya nka twagomba kuza gukwa ati yavunitse ati ku buryo tutayishora ngo tuyigeze hano abandi barikanga bati yavunitse se yavumwe ni iki sinzi ngo ibyo babwiye byo kumukingo sinzi ibyo guhamiriza sinzi ibyo kujya kurisha ibintu nk'ibyo ababwira ko yavunitse kandi bayisize no mu mbago sabe icyo ni ikintu kitazigera kiva mu muryango inkwano ya mugwane yaravunitse bayishyira no mu mbago iryo ni ijambo nacyuri inshuro nyinshi nabwiwe inshuro nyinshi zibaho zishoboka barangije arababwira ngo none ababyeyi bari bambwiye nimuvuge mu cyimbo cy'inka amafaranga twazazana yo kuba mwagura ejo mwagura iyo nka ha umusaza nawe abitekerejeho ati ati hari ahantu mu baturanyi hari inka nziza y'ibihumbi 90 ati ntakindi twaye pe ati ni ibihumbi 90 bayishakamo icyo gihe yari menshi nayo yego ati noneho mwayazana tukayigura atangije aravuga ati sawa nta kibazo yaragiye ajya iwabo urumva twari turi kumwe mu mujyi wa Muhanga n'ubwo iwabo hari mu by'Imana nubwo bagomba gusaba bagomba guturuka mu by'Imana nari ndi mu mujyi wa Muhanga nawe yabaga muri uwo mujyi wa Muhanga sabe ntabwo yigeze aza ngo amubwire ikibazo cyabaye we yarateze yigira mu rugo avuga y'ibyo ashaka aranagarukana anaceceka nanjye njya mu myiteguro yanjye kubera ku kazi kanjye niberagamo nanjye sinigeye ndara no mu rugo uwo munsi wa gatatu nagiyeyo mu gitondo ku wa kane ngeze mu rugo mama ntigeze ambwira ngo byagenze uko reka ngo yarazi ko mbiziranyeho n'umuhungu ndetse nababaye mu mutima cyumva iby'inka zavunitse ntiyabimbwira araceceka byarangiye biteze byarangiye dutegereje ko umuhungu ari buze amasaha atangira no kwenda kudufata mu rukiko rwari rwabuzwe yego ntangira no kubyibaza ndambaye ntegereje umusore sindi kumubona ariko ngiye kurambona ngabo baranaje mukuza urumva baje ku murata wa nyuma twirwanka urukiko igihe cy'amasaha kiradufashe ibiki n'ibiki ba babyeyi baragenda baregerana bamaze kwegerana baravuga ati ibihumbi 90 nta byabonetse ariko dufite 50 50 barayabaha urumva tujye gusezerana inka ntayihari hari amafaranga 50 ubwo nayo naje kubwirwa yuko 50 natari yuzuye kubera yuko yagiye kwandikisha urukiko sinzi arimo amafaranga bamujajinze ibihumbi bibiri bitari biri muri gahunda hari ibyo yari yatekereje ayashatse arayabura aba arasimbutse abwira umuntu wo muri famiye ati wangurije bibiri nawe ntiyabibona ahubwo abibwira ngire ngo mama ko dukeneye ibyo bihumbi bibiri abibwira mama wawe yego umukwe oya ntabwo ari we wabimubwiye yabwiye undi muntu wo muri famiye ngo namuhereze ibihumbi bibiri wa wundi nawe kuko atarabifite arasimbuka ahubwo abibwira mama ati hari ikibazo cy'ibihumbi bibiri bakeneye mama nawe atuma umwana ati genda ukore kuri ya yandi nyine ubazanire ubwo hagati aho ngaho byitwa 48
Mwamugiye mu rukiko. Tuba tugiye mu rukiko turasinya. Sabe ibyo bintu byose nta nakimwe nzi. Ntazi bya senkani, ntazi by'inka yavunitse. Umva nanageze mu rugombe ariko nigeze nanabaza ngo se ngo inkubundi yaraje. Deka reka Sabe, ntabyo nigeze mbaza. Ubeshye ntabyo nigeze mbaza. Njye numvaga ko ibintu bimeze neza. Nta kintu nakimwe nigeze ntekereza kuri ibyo. Hakurikiye hiki. Hakurikiye uko twagiye mu rukiko turasezerana. Ariko mu gusezerana harimo abantu babaga bifashe nka gukika, abandi bitangirira itama, bicuti zangere zimuhanga. Je suis venu ici pour vous dire que vous avez dit que vous ariko dit que vous avez dit que vous avez dit gutinda kwe mu gutinda kwe yari yabuze amafaranga ayo mafaranga bari bamuciye yari yayabuze sabe urumva mbere yuko nange urumva ko nari umuprosa ari umwa DPR muri uko gukundana kwacu habayemo ko nge mpindura ndamuhindurira mu mwa DPR muri kwa kumwa DPR yari afite paruwasi nange mfite yange imuhanga hari paruwasi ya Gahogo ubwo mbiherukira ubusingizi yego we yasengeraga muri paruwasi ya Gahogo nge ngasengera muri paruwasi ya Nyabisindu nge natanyiraga yego hakuno nge nasengeraga ku mudugudu wo mu Kibirigi wagasengera n'ubundi kuri paruwasi nyirizina ya Gahogo urumva naramuhinduriye nyine yaragiye rero muri wa munsi ubwo byari byamucanze byamukomereye yaragiye kugera kuri pasteli wanjye Sabe wo mu Kibirigi nyine unasengeraga aramubwira ati nguriza amafaranga pasteli wanjye yacururizaga mu mujyi wa Muhanga yari umucuruzi hari undi muti yako nitwa duhujije umwuga nawe wo kuri paruwasi wo ku mudugudu wanjye witwaga Karinganire yaragiye umwe amwaka amafaranga amubonera 20 ajya ku wundi arayamwaka nawe amubonera 20 nabaye 40 arasimbuka ajya ku mukobwa w'inshuti yanjye ari nawe wari wifashe gukika mu rukiko aho hose ameze nk'uwogoye mu kantu amwaka ngo 15 amwaka amafaranga na bamubonera 15 indi nkuru naje kumva mama we yaje kumbwira hanyuma anambwira ngo ngo ninishyura ayo mafaranga ndije era nambwira ngo ninishyura ayo mafaranga Sabe ninishyura ayo mafaranga ngo ni nyina wa mabukwe yo muri batisimu ngo yaragiye aramubwira ngo namuhe inka ngo mukecuru aramubwira ati ntago ati reka ntago nafata inka yanjye ngo nyikuziturira wa muhungu nawe ngo yifunguraho 2020 arabimuha ayo mafaranga yose yateranyije abaye ngaho Sabe 75,000 muri 75,000 iwacu hagejeje 1,000,000 nyuma yo kuva mu rukiko rero hakurikiye hehe nyuma yo kuva mu rukiko twaratandukanye nyine bisanzwe twagiye kwiyakira biranarangira turanatandukana urumva nge nta makuru nari mfite habe n'amaki ariko mama we nyinde yishye ibijyanye no kwiyakira njewe niwe wabyishye ni njye wabyishye kuko nubundi niko twari twabyanzuye njye wagomba kuzakwakira abantu bavuye mu rukiko Sabe mukuza twe twavuganye ko agomba kuzana imodoka nyine igomba gutwara abageni yacu y'ivatiri isanzwe ariko baje muri taxi mukuza muri taxi byari byo hari imodoka y'ivatiri yari hari y'umucuti yari hari n'umundi yari yaje mu bukwe iyo twebwe niyo yadutwaye ibyo ngibyo bivuyeho nyuma ibyo byose birarangira Sabe nyuma yaho rero twaravuye mu rukiko byaranarangiye Sabe uzi ko nka nyuma hafi ngiye nk'icyumweru aribwo naje kumenya ko nako 50,000 aribwo amakuru none ntangarukiye neza kaza kumenya iby'amafaranga ayo ngayo yagiye kuguzaguza yo nta nubwo nigeze nyamenya iyo byo naje no kubimenya hanyuma nyuma cyane numva ntayo umutwe birananacanga ndavuga se uyu mugabo kuki atigeze ambwira ko inka yagize icyo kibazo akancaho akajya mu rugo akajya kubivuga nditubanze ngo tunabiganireho mbibwiye mama yuko ibyo bintu nabizi mama mpindura umusaza atari kwajya ureka kubeshya umuhungu yari ikoze umuhungu yari ikoze araza aza kutubwira ikibazo cy'inkwana atabanjije kukunyura ngo mukivugane ndamurahira ndamugana ntabyo nzi Sabe byabaye birebire cyane pasiteri n'umudiakoni bo barabibona babona ko hari n'ikibazo baza kundeba banasaba n'umwanya rwose barambwira ati turagushaka uduha umwanya turashaka kuzaza kukuganiriza nza kubibwirwa n'uwo mudiakoni nini we wari unyegereye witwa Karinganire araza arambwira ati ndashaka ko twe na pasiteri turashaka kugusura tukakuganiriza waduha umwanya tukaganira ndamubwira aho nta kibazo numvaga binashimishije kuganira nawe ndamubwira nta kibazo bashakira umunsi ndanababwiranye muzaze tuganire baraje kuko hari nimugoroba abanyeshuri bose ndabareka baragenda dusigara muri atelier turi twenyine turi batatu icyo gihe barangije barambwira ngo ese mugwane kucyura umwana mutoya kibana byongeye ngo kuri na mwiza ko ufite n'amafaranga niki kikwihutishije kujya gushaka
Sabe muri 2004 urumva ko twakundanye 2004 irangira muri 2004 naragiye muri Kenya cyo gihe nari ngifite c'est pas cyo gihe amaraga imyaka 2 kandi iyo nari mfite ari ya 2004 cyo gihe banangira inama bati kufite we bene wanyu nta kuntu wahita wigendera ugakubitayo nk'umwaka yakura akazarongora abandi ariko ntibambwira ikibazo nyirizina kiri hagati yabo nawe ntabwo kibabajije narakibabajije narababwiye nti se kubera iki barambwira bati reba amafaranga ahembwa ari amafaranga ubona yaza kumarira iki nyine banyeretse icyo kibazo kandi nsanga icyo kibazo ari cyo nakiriye mbere kuba yahembwa ayo mafaranga nta kintu byari bintwaye kuba yarakoraga ako kazi nta kintu kari kantwaye ntumvaga ko nta n'ikintu kamuntwaye nari nabimukundiye mbizi neza akabikora nari nabimukundiye nzi ko uyu mushahara ari wahembwa yakoraga ibiki z'ubwo ngubu yari umusirikare yego ubwo birangira bambwiye bati wakwigiriye Kenya kundi bo bari bafitanye ikibazo nawe cyuko bamubonye yuko ari umugabo urenze kubona umuntu w'umukristo arimo agenda guza amafaranga yo kujya gukwa bo bari babibonye ariko kugira ngo bambwire yuko habaye icyo kibazo bo baza kumbwira ukuntu ari umuntu ntakwiriye ari umuntu tutabana ibiki n'ibiki bangira niyo nama yo kubona afata inzira ngasubira hehe muri Kenya nkakota y'umwaka yego noneho Sabine narazicitse cyane ndetse nanabitekerezaho biranandenga Sabere ikindi kintu ngiye kukubwira gikomeye abakobwa simbizi abubu wenda mba mbona ibihe byarahindutse ntabwo ari nka kera ushobora gusanga wenda abantu baramenyeho ubwenge kurenza ari nk'abantu ba kera cyangwa se biti icyo gihe ninjye wari ufite ubwenge buke ntabwo nari nzi yuko iyo umuntu asezeranye mu rukiko kujya kuruvamo bigomba kujya mu rukiko ntabwo nari nzi ko kujya mu manza ngo umuntu ajye kuburana umuntu atandukana n'uyu muntu ahubwo nari nzi ko ari ahantu ushobora kugenda ukavuga ngo ibi biranze bagahita babivura bati nyine rwose ibyo nabibwira abanyarwanda nk'ukuri pe mpagaze ku maguru yanjye icyo gihe ubu nyine ndabizi wari uzi yuko nyine nari umusezerano kumva bitava mu zasubira cyane rwose wari kugenda bagahita bahandukura ibyo bintu bikanava mu nzira ndabyibuka rero umuntu wari wadusezeranyije icyo gihe bari barimo kubahindura icyo gihe bari bimutse hari undi muntu wari ugiye kujya ku buyobozi bwaho bwa hano i Musambira iwacu nyine aho nasezeranye kandi twari tuziranye cyane Sabine ntabwo ndi bumuvuge gusa twari tuziranye cyane cyane kandi mu buryo bwa hafi ku buryo numvaga ari bumfashe wumve ko icyo kintu ibintu bambwiye nabitekerejeho Sabine numva nyine ngiye no kubivamo nubwo ntabonaga ikintu kijya kubihuramo neza kuko ntacyo nahawe ariko numvise ibintu pasiteri nambwiye n'umudiyakoni birakwiriye ko nabireka pe njyewe rero icyo nabashije kwifashisha narebye gusubira muri Kenya nsanga ntabwo ari byo sinshaka no gusubira muri Kenya nta n'impamvu yo kujya kuba muri Kenya mpunga ibyo mfite ateliye mfite ibintu nkora ntabwo nkuriye kubivamo naragenda mwegera ariko Sabine uwo muntu n'ubundi nawe yari yarambujije gushaka yari yambwiye ati kukiri umwana mutoya waba yeretse gatoya ugiye gushaka urumva aricyo kintu cyihutirwa naramusubije yari umusore ndavuga nti ariko reka mubwire si ko waba basore mwebwe mwemerewe gutereta igihe mushakira icyo ari cyo cyose watereta umukobwa ukavuga ngo ndagukunda ariko njyewe ntabwo nemerewe kujya kubwira umuhungu ndamukunda rero ntabwo igihe nzagera inama kuko arambwira ati niyo wagira imyaka 30 ufite amafaranga utekereza ko uzabura umugabo ntabwo nzi 30 nzajya kubwira umuhungu ko mfite amafaranga hanyuma ankunde Sabine ubwo nasubiye rero kujya kumutakira mubwira ukuntu ushaka ko sinyura Sabine yarandebye amera ku rwara rw'ikirenge aranzamura ngeza ku musatsi ugiye kumubwira uti rwose nje gusinyura ibintu sinbyemera nari ntangiye kumubwira nti bya bintu noneho wambwiye ndabona nkwiriye kubivamo nkwiriye kubireka nkanyije arambwira ngo kubera izihe mpamvu se njyewe ni rwose ntinabonye bitameze neza ati si ibiki bitameze neza muko kandi ndamubwira nti rwose njyewe rwose umfashije njyewe ntindabona ntinabireka nti basi wenda nyine nkagenda nyine ubwo se ngo wavuga yuko ubundi ugiye gutandukana nawe kandi muri iyi minsi usinyemo habaye iki niki cyaba kibaye cyatuma utandukana ndamubwira nti ku bwanjye ntinyumvaga nabikora nanga kumubwira ibya pasiteri nanga kumubwira n'iby'umudiyakoni kuko numvaga nabyo bitarimo no gufatika kumubwira ngo ni umusirikare ngo ahembwe 10,000 ngo numva si byo ntabwo ari ibintu najya kujya ariko nanone ngo ibyo babimbwiyemo numva nabikora ari nayo mpamvu najya kumubwira mfashe Sabine yambereye kuri uzi arandeba aranyitegereza mbona ngiriye umujinya mwinshi nk'uwankumbitagura cyane uzi ijambo yambwiye yarambwiye ngo umuntu nkawe uwamwambika irozi
akamujyana muri iriya gereza ubwo yambwira ngo gereza yanyerekaga nyine gereza ya muhanga hantu tuye twa dutuye nk'uko ngo kugereza tuyibona hakurya hakurya uyitungira umuntu urutoki te hariya kumva rwose nawe urimo urahareba nubwo twa twicaye mu nzu ya intongi ya urutoki mbona ndayireba nkurikije uburyo cyutunateganye nayo arambwira ati kirekwa kwambuka imyenda y'iroza akakujyana hariya muri mabuso sabye abimbwira nyine numvise ambwiye nabi numva nanyambitse n'iroze ariko sinamenya yuko ari ibintu bibanza kugora ujya mu manzu ukawurana kugira ngo ubashe gutandukana na wa muntu nubwo se bigeze nkuramo ikintu ngo mitamenya yuko ari cyo yarashatse kuvuga cyangwa ari we mujinyo mwishe ngo avuga ati wananiwe kubireka hakiri kare utari wajya mu rukiko ubu ugiye kubireka ugiye mu rukiko sabe nahise numva none inageze irangiye none ndanyicara ndavuga ati nimba ngiye no kwambara iroze ngo nambara iroze nshya numva biranandenze ahantu mvuga ati po ubundi se umuhungu ko nta nicyo dupfa ubundi ubundi ndarwana n'iki urongera murakomeza murakunda yego ariko nyuma nza kumubaza nta ariko se kubera iki nyine habayeho kiriya kintu wese inka koko yaravunitse sabe yanyumvisha ukuntu inka yavunitse nyine kandi itari n'iwabo ku buryo nyine ahandi nyine umuntu kubeshya ntiri n'iwabo inka bagomba kunywa ntiri n'iwabo yavunikiye nyine ahantu agahita hakurangira ku musozi wawe mu gace k'iwabo yagomba kubane na kure biragoye oya niyo bitari kugora sabe ntabwo natekaga yuko ibyo bintu byose ari ibinyoma ariko umbeshya ntabwo nari kujya kugira basinkubeshya cyane dukomeza gutegura ubukwe biza kuba ufite ikikango sabe ikikango cyaje no kurangira kirayoyoka muri njye nkajya numva nta n'ikintu bimbwiye rwose nkumva umuntu turi kumwe ari umwana mwiza akaza agasenga nkabona n'umukristo nkabona n'umwana mwiza nkabona umva sabe nkubwiza ukuri nari naricaye ndavuga ati ahubwo nitoragure n'ingoma mu giteme niboneye umwana w'umuhungu mwiza imana rwose ndetse yanangiriye neza nabonaga nta kibazo pe kuba atarafite ubutunzi bwinshi ntabwo ari byo bintu nari namukundiye ntabwo nari namukundiye ubutunzi bwinshi gusa nari namukundiye yuko mbona ari umwana ari umuntu mwiza wakubaka pe namubaga nyine nkabona arankunda icyo ariko sabe ntabwo ari njye yakundaga ahubwo yakundaga ibyo yambonagaho icyo naje kumusangamo we yankundiraga ibintu nari mfite yankundiye ubutunzi nari mfite yambonaga yuko hari icyo agiye kunyukukamo urugero rwa mbere yahise atoroka akazi mutarakora ubukwe tutarakora ubukwe kugatoroka ibyo byose yego ukurikirane ibyo bintu byose yagiye ambeshya mu kugitoroka ntabwo yigeze ambwira yuko agiye kukivamo icyakora yari yarigeze atanga icyo cyifuzo ngo bazamusengere ahora asezera bakanga kumusezera ngo kandi yumva atazuba ku rugo akiri mu gisirikare njyewe ndavuga nti nagukunze uri mu gisirikare kuba ukirimo nta n'ikintu bintwaye uzagume mu kazi nta kibazo rwose njyewe nta mpamvu yo kugisezera nta mpamvu yo guhatiriza igihe uzumva ko igihe bazumva wenda ko ari ngombwa bagusezera cyangwa se nawe ukabikora witonze wenda ukazasezera nimba wumva byaba ari byiza nta kibazo ariko nta mpamvu yo kukugora njyewe kuba uri umusirikare kwambara imyenda nta kintu bintwaye ego byaje rero kurangira akazi agasezeye akomeza kuba hafi aho ngaho sabe buri mugoroba namubonaga arimo kwinjira muri ateliye iwanjye akenshi kuko nawe atanga urumva ntatanga igahogo n'agataha igahogo mu bice bimwe tukanatahana we yanyiyubatsemo cyane aranyinjirira cyane mbamo cyane aho kugira ngo njye nzafate n'umwanya wo kumutekerezaho no kuba najya kumenya uyu muntu ubundi n'indi kenshi nabaga ndi kumwe nawe kenshi yabaga ari aho ndi mu kazi turi kumwe ariko noneho nza kumubaza impamvu nyine atarimo kujya mu kazi ni iyihe icyo narakimubajije yajyaga agira rero kirize y'igifu cyane sabe ku buryo nagiye no kumushakira umuti hari umwana w'umukobwa wagiraga igifu kibabaje banakivuga kukibaga nawe yaramaze kumbwira yuko bamaze kumwandikira nka kabiri cyangwa gatatu kumubaga uwo mwana bari baramuhaye umuti aho hantu noneho nanjye ndamubwira ndangira aho hantu mujyanayo umuti barawumuha yewe sabe igihe kinini nanjye wajya wajya kumufatira yajya aviyo ngiyo agahita akambwira ati mfatira umuti ngiye kwaka ikibari mbe mu kazi inze nawe ubonye mpite mufata narabikoraga sabe nafataga uwo mwanya wanjye rwose wo kujya kumuzanira umuti ukamubaza impamvu atari kujya mu kazi mubajije impamvu atari kujya mu kazi ambwira yuko afite ropo medikari ya rudakubana sabe nzi umugabo witwa rudakubana ku magambo umudogiteri kanombe ariko ntawe nzi ku isura sinzi rudakubana ni muntu ki sinzi niba yaranahabaga kuko byaje kugera aho ngaho numva yuko ikintu cyose yambwiraga kitanabayeho niwe ndadogiteri atarahari simbizi ambwira ko afite ropo medikari ya rudakubana ariyo mpamvu atari kujya mu kazi kubera ya cya kibazo cy'igifu nkajya kubona nka muntu yavuga ko uwo muntu ari dogiteri wamuhaye yego wamuhaye ropo nyine yo kuruhuka noneho biza kugera aho ngaho nkabona iminsi irimo iragenda nkabwira ariko se kudasubira mu kazi ese rupo ntabwo yari yarangira ngo wajya ngo nasubiye kanombe kugira ngo banyongerere urumva nibwo yazaga kundeba ntabwo twirwanaga umunsi wose ntabwo ariko yazaga no kundeba wenda buri munsi cyane buri munsi ngo abe ari aho ngaho ariko kenshi nko mu cyumweru yazaga inshuro nyinshi kundeba mu cyumweru reka tuvuge ko wenda nk'iminsi nk'ibiri ashobora kuba yaraburagamo cyangwa n'umwe de
ariko ndiye cyaza kundeba yego yabaga ari hafa aho ngaho yego ubwo Europe Medical yakomeje kumbeshya yuko ayirimo ariko mu byukuri ntayo yararimo ahubwo akazere yaragasezeye yaranatashye n'ibikoresho byawo yarabibasigiye twaje rero gukora ubukwe ibyo byakomeje kurimbanya dukora n'ubukwe ubwo rero ntiyatorotse akazi yaragasezeye ntago yagasezeye yaratanze ibikoresho warigendera ntiyagaruka mu kazi yasubira mu kazi ubwo icyo gihe ntago yari yagasezeye ahubwo yari yagatorotse ubwo usezerewe abwohereza n'ikikwemera ko asezeye byaje kurangira wumve yuko kugira ngo menye ko yatorotse atakiba mu kazi byaje guhuza n'igihe cyo kugira ngo dukore ubukwe icyo gihe twabikoze ni mu kwezi kwa gatanu ntari namenya yuko akazi yagatorotse numvaga ko akarimo nyine numvaga ko ubwo nyine afite n'ikimbari cy'ubukwe kuko naranabimubajije nyine ambwira yuko nyine yakomerejeho no gufata ikimbari cy'ubukwe ntago nari nzi yuko nyine yasezeye imyenda yayisize iyo ngiyo igihe cyaje kugera rero ndabyibuka mu bihe byo gukoresha invitation sabe nari namubwiye ko invitation yari ize urabizi iyo abantu bajya gukoresha iyo bajya gukorera ubukwe butangira no gutekereza ku bikoresho byo mu nzu uko muzabaho ibiki n'ibiki ariko hagati aho ngaho nari narabajije mushiki we nyuma y'uko abo pasiteri babimbwiye nyuma y'uko naciye muri iyo mivurungano yose nyuma y'uko naciye muri ibyo byose naje kubaza mushiki we ndamubwira ariko ndamubwira nti musaza wawe ntibi n'ibi n'ibi ariko ntiby'inka umukobwa arangije arambwira ati umva nkubwize ukuri ati by'inka ze njye ntabwo mbizi ati naba nkubeshye ndamubwira nti none se ntiby'inzu iri mu by'imana ngo mu by'imana ngo mu by'imana se afite inzu gushaka ngo wenda ngo ntabwo nabanze igihe yayiguriye aho numva ibyo yandi by'abavandimwe nyine ubwo wenda nta muntu uba witaye ku wundi sinigera mbiha umwanya ndicecekera kuki tutaperereza mu gihe wumvise informasiyo idasobanutse n'abandi bakurikiye babyumve kuki utahita kuvuga uti reka noneho njye guperereza sabe ntago nigeze ngira umutima nkubwiza ukuri habe habe nabona akantu kanzuye ntacyo komeza komeza mukora ubukwe dukora ubukwe dukora ubukwe wenda byibuka mu bintu bya invitation namubwiye ngo niwe uri buzakoresha invitation ariko sabe reka ngaruka akantu gatoya turi mu rukiko twagombaga kwifotoza umufotografi yari uwe urumva njye nari kwakira abantu bo kurya ariko nkubwije ukuri yuko byarangiye nyine ntekenye imitwe arambwira ati fotografi amafaranga yanjye kuri konte yahoraga mbwira umuntu bakoraga uwo nguwo witwaga John ko John uwo John yigeze akora amakosa baranamufunga uwo se yabagaho yego John yari ahari rwose ndamuzi uwo John we yari ahari naranamubonye uwo John yahoraga mbwira yuko ari ufite ayo mafaranga ye yamuhaye yamugurije ngo kugira ngo ayishyure mu rukiko yafunzwe yahoraga mbwira yuko ya mafaranga byo bihumbi 300 amazina y'abandi bantu badakonsaninga mu kibazo cyanyu uyakuremo donc uvuge story yawe nawe gusa abandi bantu ubavanemo harya bibabangamira yego amafaranga yambwiraga azakoresha aho hantu yaje kumbwira ko yagurije uwo muntu nyine nyuma nyine urumva yaramunyeretse inzu narayibonye yambwira ko ayo mafaranga azakora aho hantu byaje kurangira rero ya mafaranga bigaragara ko uyu muntu noneho yayamugujije kandi atarimo kuyamwishyura ariko akaba arimo kumubwira ngo nzayakwishyura itariki niyi baravugana kuri telefone ukabyumva ntabwo bigeze bavugana ngo mbyumve cyane cyane ko bari banaturanye ndetse banaturukaga ahantu hamwe numvaga ko ari ibintu byabo nk'abantu b'inshuti baziranyeho ntabwo ibyo nigeze mbyijyamo cyangwa ngo telefone sabe kandi n'igihe namenyane nawe nta telefone yari afite nigeze ambwira ko ngubwo yagiyeyo ngo aho uwo mupolisi ngo kuri uwo mupolisi w'uwo muhungu nyine aho ibyo byabyeyo kese yabereye ngo barayimwaka sinzi ngo ukuntu ngo bayimwambuye sinzi ibintu bambeshye nk'ibyo ngibyo sabe sinigeze nabyo mbyitaho uko niko kuri sinigeze mbyitaho ngo telefone ngo barayimwatse ngo sibyo byari kuba bindeba ntabwo nigeze mbiha agaciro icyo gihe rero ntabwo bari kuvugana no kuri telefone ngo mbumve cyane cyane ko nta na telefone namusanganye ntayo yari afite yambwira ko bayimwambuye muri ubwo buryo nyine yambwiyemo yambeshyemo nuko mbyakira uko icyo gihe rero yarambwiye ati wantangiye amafaranga waba yayimpereye uriya muntu avansi y'amafoto y'umufotografi ko ngewe runaka azanyishyura iki gihe iki n'iki ko nzahita nyaguhereza nyine wa muntu mukubita avansi byaje kurangira n'amafoto ahezeyo biragorana kugira ngo amafoto azaveyo nkavuga ngo umufotografi kandi nanjye akaza kuba ari njye wareba mu kazi akaza kundeba noneho birangiye mubwira se kutishyura umufotografi byaje kurangira rero bibaye ngombwa yuko n'ubundi nayo amafoto ari njye uyishyura njye wakiriye abantu n'amafoto narayishyuye nk'ahantu haje senkani akavuye kose kameze nk'uko ibyo rero byaje kurangira nyine habaho none igihe cyo gukoresha invitation sabe invitation nazo zaje kurangira ari we ugomba kuzikoresha ariko nabyo twaragiye nyine turazikoresha urumva nyine nk'umuntu utaranahabaga atarunazwe cyane muri muhanga agenda ari nazwi ni nanjye akundaga no kumujyana ahantu abo bantu babikorera bananzi twaragiye nyine turazikoresha nabwo arambwira ati kubera yuko nyine turabona runaka arambeshya ngo amafaranga azayemo iki gihe iki n'iki ati gutya mfasha n'ubundi ubu ntangiye avansi ya invitation nazo narazitanze sabe nazo zaje kurangira ari njye uzishyuye
ziratangwa ariko ni ngiye ibyo mu rugo ninde wabiguze ibikoresho byo mu nzu ibikoresho byo mu nzu rero sabe ubukwe kubutegura amakanzu kwa amakanzu muri rusange ibikorwa byo ikanzu ngewe narazidoderaga nubwo ikanzu yo warayikoreye yego sabe ngewe nadodaga amakanzu y'abageni nambikaga abandi nanjye naridodeye ikanzu cyashye ndanayambara narayambaye nidodeye ntago rero ikintu ntekereza ko ibyo minahari bije nkavuba byo gukodeshereza abakobwa amakanzu ntago nigeze naramwaka ngo wampaye n'igice cy'atanu cyo gukoresha ibyo bintu wapi narabyikoreye nyine byose ndanabirangiza urumva wende cyo ntago ndibuvuge ngo cyari kimuriho ariko ibikoresho materiyali zo mu nzu zari zimuriho yarazishyuye twagiye ku mutekinisiye amubwira intebe dushaka urumva twari dufatanyije nyine turi kuvuga ibintu dukeneye akabati ibitanda komande turayitanga sabe birangiye aravuga ngo nzabona amafaranga umunsi uyu n'uyu ngo nzaza gutanga avance turava turagenda wa munsi wo gutanga avance mbaza njyewe nyiri ukubikora ko bayamuhaye arambwira ati wapi ntawe nabonye wikoraho umuhungu njya kubona mbona ngo waraje ndamubwira nti runaka ko yambwiye ko utari wamuha avance aratangira gukora biriya bintu gute kandi ubona ibintu biri kugenda iminsi iri kutujyana arambwira ngo urabona nyine ngo runaka ngo gutya na gutya ngo amafaranga ngo wowe ngo nimba hari ayo waba ufite wowe waba umuhaye avance agatangira akaba arimo gukora hanyuma njyewe amafaranga naza rwose ya yandi yose uzi aya amafaranga yose murimo njye nzahita yose nyishyura urishyura ndamugana nta mafaranga mfite ngewe ubu ngubu nta mafaranga mfite yo kubikoresha wakwihangana ahubwo ukareba ukuntu wakoresha uko ushoboye uwo muntu akakwishyura ukagenda ugahereza uriya muntu akadukorera naho ubundi iminsi irimo iratujyana aratuje araceceka aragenda biyo urumva nta kubikoresha ndongera amamagara wa muhungu ndamubwira ariko wa muntu yageze kuzana amafaranga ati ntayo yanzaniye urumva yarazaga njye simbimubaze uwo nkamanza nkibariza uwo nguwo kugira ngo ataza no kumbwira wenda ati narayamuhaye nanjye nkicara nzi ngo birakorwa sabe byaje kurangira nyine ngiye nyine ndamubaza amubajije arambwira ngo wambabariye ukaba ntangiye make byaje kuncanga bincanze ndavuga ntariko umuganire kandi mbe nishyuye avance narayishyuye umuhungu atangira gukora byaje kurangiriramo hagati n'ubundi nanjye inshingano mfite n'ibyo ndimo n'ibindi biba byose biba byinshi nsigara nyine ntegereje ko nawe agomba kujya kwishyura bya bintu nimba hari ayo natanze nari ntegereje ko nanjye wenda ari bume agomba ahubwo nanjye kunyishyura nanjye nkakomeza wenda nkagira nanjye ibyo nikorera nkaba nzi ngo nawe arajya gukora bya bindi sabe byose byaraferinze ubukwe burinda buba bugera nta kintu na kimwe n'iki haba intebe habe matera habe igitanda buri kantu ariko kose uzi umusore aba afite mu nzu iwe nta na kimwe cyari gihari byavuye heza ni wowe wabiguze sabe biratangaje kuko twakoresheje ibintu ngewe nari nsanga byanjye urugo ruratangira tubanye mu rugo ariko sabe umunsi wo kuza gusaba no gukwa urumva ya mafaranga yarataraboneka urumva iby'urukiko n'inkwano byabaye imbere nyine kugira ngo batange inkwano kugira ngo tujye mu rukiko gusaba no gukwa no kujya imbere y'imana byagombaga kuba nyuma nyine bikaba nk'icya kimenyetso cyo kuvuga ngo waje gusaba no gukwa ariko iyo nkwano yaranatanzwe byarabaye imbere rero ngo icyo gihe cyageze n'ubundi ayo mafaranga atari yahaboneka baraza sabe umugabo byari bitangaje naramubwiye nti se kutarimo kudodesha ikositimu usaba wambaye iki ambwira ko ikositimu yaguze igitambaro kandi urabona mu mujyi wa Muhanga ndi umutayeri nakajya no kukimurebera ako sabe yambwiye ko muramure bagiye kukirebana kuko yari umutayeri nari mbizi numva nyine bagiye kukireba arimo ranakidoda kuko yanadodaga n'amakote nari mbizi kumbi ntacyo yigeze agura habe n'agatabo nta n'icyo yamuhaye mwiza ubwo byarangiye gute sabe byarangiye dushakanye ariko muri bya bintu bitangaje nimubwira ngo bitangaje wongere aho bitangaje mwakoze ubukwe butangaje ni ibintu bitigeze no kubaho ubundi nabo bari ikinyoma se bwari ikinyoma byose byari ibinyoma urugo muba murugezemo urugo twarugezemo urugo turubamo sabe inzu twatashyemo n'ubundi niyo nakodeshaga wumve ko byageze finali ibintu byose biri ku mucanga kandi ndareba mbona nta kindi kintu cyo gukora ubwo ntiwari wihebye nari narananutse urongorerwa iwawe yesi nari narananutse nsigaranye nk'ikiro kimwe
umva abantu bari muri muhanga wabona ubu buhamya yabyibuka cyane kuko nk'abantu nakodesherizaga mu mazuba arazi ko ari ho hantu nakoreye ubukwe kandi ari njye wabanje gukodesha muri icyo gipangu ndetse ntari nyimazemo nk'amezi nk'atatu ane gutyo umuhungu aza nsangamo ku bikoresho nari mfite ubwo nyine nta ntebe yari mu nzu byari ibikoresho byanjye icyo ni ikintu umuryango wanjye udashobora no kwibagirwa urugo ruba ruratangiye ariko sabe ibi nkubwira naramukundaga cyane kubiga kugira ngo uze kunangira nyine umbwire ngo bya bindi byose ibyo byose narabirenze umva nkamukunda gusa ntumbaze ngo namukundiraga iki nacyo nzi nta na kimwe kuko ngiye kureba ibintu byose yarimo kunkorera byari bibi handi wagira ngo nari mfunze nk'amaso wagira ngo nari mfunze nk'ubwenge wagira ngo nari mfunze nk'ubwonko kuko ntacyo nabonaga twarabanye rero muri ubwo buzima ibintu byose ni nanjye wabikoze ngaho kwakira abantu ngaho guteka ibiryo byatetswe amafaranga yarimo kuva muri njyewe sabe si ikindi kintu se gitangaje muri iryo joro sabe yari mubi cyane hari ukuntu nyine umuntu agukoreramo cyangwa se akakugira nk'igikoresho cye ntabwo nzibagirwa nyine baza bakavuga ngo ntabwo muri buryame ngo mutishyuye ngo mutishyuye fanta zaje gusaba ni ukuvuga yego ahantu nabaga mperereye niho yazaga kwikopesha no gukorera amanyanga none se sabe kuki atagiye ngo akorere ibyo bintu byose muri paruwasi ye yakaba aba pasiteri ibyo bintu akaza kubyaka iwacu kuri njyewe icyo yashakaga cyari kihe ni uko nibaza kwishyuza bazishyuza njye turaziranye nyine bazaza banyishyuza nijoro ry'umukwe baza kwishyuza naho yajyaga kwishyuza naho yajyaga kwikopesha yikopeshaga ahantu bizangarukaho ibyo nibyo naje gukura muri ibyo byose uziko naje kubibona nyuma sabe siko nari ntumirije nta kintu na kimwe nabonaga hari aho ugeze mu ijoro ry'ubukwe baza kubishyuza yego baje kutwishyuza nyine baravuga ngo ntabwo turi buryame tutishyuye fanta zaje gusaba tikanga sabe nta n'igiceri cy'atanu yari afite atanu ntayo yari afite urishyura nabwo ndishyura nishyura fanta zaje kunsaba iyo tugeze muri ibyo hazamo n'ibintu byaje gusaba cyaje byangiritse babizi mu cyaro basabisha noneho mu barokore ni imitobe ni ubushera urabuzi ibyo byose rero ngo byaje bipfuye sabe hari ukuntu usanga ubushera bukururuka hari ukuntu usanga umutobe wapfuye ukururuka hari ibitoki ngo bitanga indindaya bambwiye ko ngo aribyo bari benzemo ibyo bintu sabe iwanyu bakwiriye kwenga ibintu bajya gusabisha bigapfa ukanabishyira mu majerekani batunganya umutobe mwiza ushoboka kurusha indi yose ukabizana wumve ko ibyo nabyo ni ibindi byagiye binkurikirana byabaye icyo gihe ntacyo twinjire mu rugo rwawe mubanyemo mwabanye neza nibura mukimara kubana tukimara kubana twabanyemo neza anyihishemo anyereka ko nkunda mwabanaga kwihishemo yaranyihishemo sabe yaranyihishemo kuko nimba ubanye n'umuntu azi akwereka ko agukunda ariko mu by'ukuri akunze ibiri inyuma yawe ntabwo ari njye yarakunze ahubwo yarakunze ibyo nari mfite kuko yasize akazi ntiyabimbwirwa no kugira ngo amenye ko yasize akazi nabyo nabimenye tumaze kubana umugore mu nzu nta bindi menya yuko n'akazi yagasize ndavuga ngo ese niba bazagufunga ati nta kintu bazantwara ese ubu bazagutwara ati nta kintu bazantwara ibintu byabo byose narabibasigiye njye nta kintu bazantwara byari njyewe utamufunze byabayeho baramufunze sada tumaranye nk'imyaka nk'ine baje kumutwara nyine yarafunzwe yafungiwe kuba yaragitorotse nyine sabe ubuzima rero burakomeza urumva yaraje anyicara iruhande nta kazi afite turi mu nzu y'ubukode dukeneye kurya sinzamusiga mu rugo ngo niwe uri bukorere urugo ndagomba no kuba nshaka umukozi ubwo nabaga umukozi ndamwishyura inzu n'ubundi ndayishyura aho nkorera ndahishyura deje n'amafaranga yashizemo kuko ninjye wakoze ibintu byose yewe na nyuma naje no gukoresha intebe kuko nabonaga ari igisebo n'umuntu uzaza kunsura sabe nsigara ndi wa mugore utunze urugo sabe ubu mbona ndi umuntu wese nkubwire ngo nishyure urugo nk'umuntu utagira umuntu wo kunsova habe na gake kandi nitwa ko nashaka wamubaza tutsi wagiye gushakisha utuntu ku ruhande tukabona ukuntu tubaho sabe urabona iyo abantu bakibana hari ukuntu baba bafite urukundo muri bo rugize no kuba namubwira ngo ujya gushaka akazi sabe ngeni uwo mutima uzi ko ntabwo wigeraga unambamo ahubwo yarankurikiraga akaza akansanga mu kazi aho ndimo gukorera akirirwa nyicaye iruhande nanjye nkabibona gutyo si ngira n'igitekerezo cyo kubona urumva ariko muri icyo gihe nyine no kuba namubwira ngo kutajya gukora ndabonaga nyine bingoye cyane cyane n'akazi noneho yari akavuyemo
Yesu sinyabonaga naho ndi bumwerekeza ahubwo ajye no gukorera noneho nagira soko yambeshyaga naje kumbwira ikintu babantu nyine bamutekereje ikintu bamwambuye nzi ubucyo cyambwiyemo bamwambuye yambwiye ko wa muhungu bafatanyaga yashaka karongora mushikiwe abonye tarongoye mushikiwe bamuheza buri kimwe cyose naye amafaranga barayamuheza yari yaramugujije ambwiye ati ngiye kubera kugukunda kandi yarashaka ko ndongora mushikiwe byatumye ibintu byose bamatira urabona naye amafaranga ubucyo naye muhayemo nta nyandiko naye muhaye nk'inshuti namufashishije nk'inshuti ntabwo nzi ko bamemukira bigeza utabajije uwo muntu urumva yarangije kumbwira inkuru y'uwo muntu cyane anyereka n'ukuntu ari umwanzi cyane anyereka n'ukuntu ari mubi cyane kandi ananyereka yuko icyo kibazo cyaturutse kuri njye yakunze atarongoye mushiki we urumva se wowe nari kujya kubaza iki musaza w'umuntu urumva se njye nari kumva bari bumbwira iki kandi barambwiye ko ikibazo ari njye cyaturutseho ko ari njye wakunzwe hakangwa mushiki w'uwo muntu akaba ari nayo mpamvu batwaye amafaranga bakanibyo by'imyenda byose bakabimuhezaheza kubera yuko atarongoye mushiki we byatangiye guhinduka ryari wawe sabe n'icyo gihe cyose ndatekereza ko bitari binariho none se ubu nimba mba mu nzu ari njye uyikodesha ubundi ugutekereza ko bitari bihindutse ariko twarakomezanyije ndetse sabe ngira n'ibibazo bikomeye cyane maze gushaka n'amafaranga yose maze kuyikuraho nsa nkaho nshiriwe ariko mfite atelier yanjye nari mfite n'abantu benshi nagombaga kudodera mu mpeshyi urumva twe twakoze ubukwe ari mu kwa gatanu mu mpeshyi haba hariho amakwe menshi nari mfite abantu nzadodera amakanzu mashyashya nari mfite abantu bazaza kunkodeshereza numvaga n'ubundi ubuzima buzanakomeza nubwo ntatekerezaga ikintu uwo mugabo azakora nyine nabonaga ari umuntu w'umugabo wenda ugazashaka ibyo akora cyangwa se wenda akaza ati tukareba ibyo twakongeramo aho wenda tugashakisha uburyo twakora byaje kurangira rero ndi muri icyo cyumweru ahubwo cyo kugira ngo kiriya nyine wakoze ubukwe utegereje kugira ngo ukwezi kwa buki hajye kuva nta nuko nigeze ndindira urumva inshingano zose zari zikindi ku mutwe kandi nta bushobozi buri aho ngaho buri budufashe bwo kudutunga bundi naje rero kujya mu kazi nari najya mu kazi banyoherereje abana nigishaga ba nyiramazu arababwira ngo ibiciro byazamutse by'inzu baze babimbwire ko abantu bose bo muri iyo miryango bemeranyijwe yuko ibiciro byazamutse byagiye kuri aya mafaranga nanjye ndababwira nta kibazo nanjye nzayatanga ariko mbasubiza ndamusubiza ndababwira nti mugende mumubwire ko nanjye ayo mafaranga nimba abandi barayemeje ntabwo ari njye wava mu muryango mvuge ko ntazayatanga nanjye nzayatanga ariko byari akagambane kuko hari undi muntu ahubwo nawe wabikoraga washakaga ahubwo kuza mu nzu yanjye nahageze ahubwo ngewe muri kwa kuvuga ngo ndagiye ngiye mu kazi byihuse nagiyeyo nyine ngezeyo ambwira ko ashaka njyayo kumureba anyije arambwira turiya muryango rero ndawukeneye nakoreraga nka gukina nka mu muryango imbere inyuma y'uwo mu gikari habayo saro y'abagabo we yamwumvishaga ko agiye gucamwo ku buryo bazajya bahingukiranya nyine imwe ikaba saro y'abagore indi ikaba iy'abagabo ubwiye ku muhanda aho ngaho nakoreraga ntihari hagiye kubaho abagore nyuma hakaba h'abagabo byaje kurangira rero aho hantu mpimutse mu buryo buntunguye njya ku yindi rinye hari muhanga hari ahantu bitaga ngo rutekibuye hakazaho n'uno muhanda uz'i Kigali yarutekibuye ntabakiriya babagayo wasangaga n'amazu yaho hari nk'aho hari mu busa byaje kurangira rero ariho ngiye kubera ko nta yindi nzu yari aho ngaho hafi ngezeyo muri ya nzu ngiye mvuyemo ahubwo ahita yinjiramo undi muntu wakoraga ibintu nk'ibyanjye mu kwinjiramo urumva ntabwo umuntu yaza aje kureba umuntu ngo nange nsunge umubwiye ngo dore ngo uriya aho yimukiye kandi ibyo akora ari nabyo ukora bagiye ubwo nyine abakiriya nahise mbabura nka gutyo uwo mwaka wose usa nk'aho mbere mubi pepe ntego ariko ndakomeza ndagerageza umugabo atarabona akazi nta kazi yari afite yabaga aza akanyicara iruhande umugore wagera tugatahana mukiriwe mwicaranye wowe n'umugabo cyane ni mu kazi yego ndi mu kazi we yicaye aho ku nkari sipesiyare biza kurangira ubuzima bw'imuhanga bunaniye ariko hari umuntu w'umugabo wari unzi muri Kigali agira umuntu wari nyina wabo washaka nawe gukora gutangira ibintu by'abageni aramubwira ati hano i Kigali ugiye mu kubidodesha ibintu by'abageni byaguhenda kandi nzi umwana uzi kubikora neza wagenda ukaba ari we ubihereza akabigukorera uwo mumama rero nari narigeze mbimuha ariko mbere y'uko ibyo byose biba nari narigeze nyine mugurishaho ibintu by'amakanzu nari narigeze mbimuha noneho mbonye ko ubuzima nanjye bunkomereye mbona ibintu byateriye kuriha inzu mba nkoreramo kuriha homba mbona birangoye ndangije ndavuga nti noneho ibi bintu wabigurisha ngasigarana kudoda bisanzwe ibi bintu nkabivamo numva ko ubuzima bwari butangiye kugenda bwanga bugorana ndabukora njyenyine ibintu byose birandeba bindi ku mutwe kandi nishingano ndagomba kuzikora ubwo byaje kurangira rero mpamagaye wa mumama amubaza ngo yangurira n'ibyo bisigaye ambwira ko atakibikora ariko ambwira ko hari undi muntu yandangira andangira umukobwa witwa aka no kumuvuga
andangira mu mama nyine hano gikondo aramundangira turahura turanavugana arambwira turabifite byiza ni cyane duhana umunsi nzabimuzanira ndanateka ndanabimuzanira maze kubimuzanira duhita tunemezanya arambwira ati ibi bintu ni wowe ubidoda ndambwira ni ngiye ubidoda ni wowe udoda n'amakanzu ukanayadekora yego ni ngiye ubikora ibintu byose urabizi byo gukora ikanzu umuntu rwose wamupimuka none se ko ari ngiye ubikora nti si wabikubwiye sinamudodeye sinamuhaye se n'ibindi yanagusobanurira anje ahita ambwira ati none se waretse tugakorana sabe byarangiriye neza yarankuye muhanga uza gukorera ikigega yego nari impambariye urwo rubwa rwose byari bibi gusa nta kiza cyari kibirimo nahise nza gukorera ikigari byabaye nko kumfasha kwabaye nko kumfasha ubundi nahise mbimugurishaho ahita nambwira uburyo ki tugiye gutangana mu mafaranga turemeranywa n'ibiciro azajya mpamba ku kwezi nkaza kumukorera hari hano nyenyeri niho icyo gihe naje gukorera urumva ateriye irarangiye ngiye gukorera abandi yego aho kugira ngo yaguke ibyo nibwira ko ngiye kwagura ateriye ngiye nahise mwimukira ikigali n'urugo yego umugabo utarabona akazi atari yabona akazi tuza muri kigali nkodesha inzu urumva amafaranga nayo banyishyuye njya mu gukodesha inzu ntangira no gukorera wa muntu niko nari namaze no gusama nari ifite inda ndazaza be ndakora maya biza kugera igenda nananirwa kubera n'inda kwicara ku mashini n'iki bigenda binanira mabuje rero arambwira ati reka mubwire rero runaka ndegenda ubu ufashe ikiruhuko ubanza ubyare nyuma yaho uzagaruka nyine dukomezanye sabe urumva ibyateriye byari byararangiye kudoda byari byararangiye hari akantu ntakubwiye naje kugurisha sabe n'imashini yanjye ndayigurisha hari ahantu byakomeye niyo miryango kwishyura birananira ndibuka umunsi wo kugurisha imashini nari maze nk'umuntu ugiye kugurisha nk'inka ya yindi y'imbyeyi yanambyariraga yego nararize sabe iyo mashini kumva mu maboko mera nka wa mwana w'ikirara watanze umunani we nararize ngera ubwo mubwira nti ngaho genda bari ujya kuyigurisha sinshaka ko banayishyura ndebe mugeze i kigali twageze i kigali nyine wumve ubwo icyo gihe nta mashini yari ifite icyo gihe bigera aho ngaho birananira nta kazi afite ariko yari azi gutwara moto ariko atagira payime nta perevizwari icyangombwa cyose kiranga umuntu wajya mu muhanda ntacyo yari afite ariko yari azi kuyitwara nta nubwo nari nzi ko abantu bafite ukuntu bajya kuri za moto nyine hari ukuntu abantu icyo gihe banashungukaga ukuntu bakora nta byangombwa bafite ariko bagakora icyo ngicyo nta nubwo yigeze aza ngo yicare agishake ariko hagati aho ngaho kuko yari azi kumonta ibintu by'amahema urabona nyine bo hari aho bagira bakanamonta ibyo bintu yari abizi yari azi kumonta icyo gihe ndibuka muri muhanga hari umuntu wari utangiye kujya amuha ibiraka byo kumonta nk'ihema ukamuha nk'ibihumbi bitanu nyuma yaho rero byaje kurangira tugeze aho ngaho uwo mudamu wampaye kumudodera nawe akajya amuha ibiraka ariko yabimuhaye se nk'akangahe buriya mbere y'uko ansezerera yaje kubimenya ko nawe adekora abizi aza nko kumuha ikiraka ariko yakimuhaye nka rimwe tumva yarakimuhaye rimwe ibintu byo kujya kurara nkaza nko mu mutara ibintu nk'ibyo anamuha n'amafaranga make urumva yari amufatiranye ntabwo yari azi ibintu byo mu mujyi aradufatirana nyine muha amafaranga makeya wenda na nyuma tuza kubimenya ariko nabwo oke byari byabaye mu rugo rwawe rero byakomeje gute cyangwa se byahindutse ryari mu rugo rwanjye byaje guhindukira nko muri bibiri cumi n'umunani ndumva aribwo bitatangiye kugenda neza ariko sabe urumva mu gushakana muri cya kinyoma cyose cy'urwo rugendo rwose rw'ibintu byari rw'ibintu byitwa ko bihari bidahari nkasa nk'aho ntangiriye ubuzima ahubwo ari nk'aho ari njyewe wishatse nta kintu na kimwe kiri muri urwo rugo nta ubuzima bwose bwagiye bwononekara kimwe ku kindi sabe ndi umubyeyi wabyaye ari njye umuntu uri kwishakaho umwenda nkamenya ngo nkeneye umwenda w'umwana niguriye buri kanaka ariko kose sebe umugabo nari ntunze yari ameze nka bebe ubundi hari ahantu byageze mubona nk'imfura nk'uko wagenda ugatunga umuntu ariwe mukuru mu rugo ariwe ugomba kumureberera kuko ari wa mugabo umenyereye ngo umugore arishyura inzu umugore arahahira urugo umugore arishyura umukozi umugore arishyura nimba baje kuvuga ngo umuriro urashize umuriro n'ibyo ugomba kuwishyura n'ibyo uri bububazwe buri kimwe cyose nubwo ni ibibazo mwagiranye se ku buryo uvuga ko washakanye n'ikinyoma ibibazo twagiranye nicyo kintu cyose cyabayeho noneho nyuma yaho rero sabe yaje kujya abona ibiraka yabona ibiraka sabe yaje nyine kujya abona ibiraka by'amadekorasiyo noneho agakorana gato sabe akabikorera aho ngaho mu rugo bikarangira umugabo agize gute agiye ngo bakamwishyura
agatambira ko nyina gakora bwa mbere bamuhaya avance mu gutakaza ambira ko bamwambuye sabe ibyo bintu biragenda bihame biba ihame gihurugo ngewe ngeraho ndananirwa noneho nge nakazi kose karananira urumva noneho nta ni machine nani ngifite buri munsi akaza kugira ko akaza uko yakoze bamwambuye kubyo umuntu twaberaga mu nzu yaje kugera aho ngara avuga ati ibintu ntago bibaho noneho uko yakoraga ku kazi rero noneho ngo sabe yari numu motari yari yarafashe moto nyina akayitwara muri ubwo buryo ugurumva mbere twabanje kubaho muri ibyo bintu nta uzinga ibyo bintu bibaho nimba wera nabizi simbizi ko ntabyanyerekaga yaricaraga ahubwo wenda amaze kubona ko ngiyewe nta bintu ndibo kwinjiza nta niki natanyere ko gushakishwa kuninjira mu bintu byose akareba ubwo rero moto nya yayigezeho akajya yikoresha urumva ibintu by'amadagato biba muri weekend muri weekend rero nibwo yajyaga mu bintu by'amagato yatati ngiyewe nta banyambuye umba abarokore baramwambura uko atashya ati banyambuye uko atashya ati banyambuye tuba muri banyambuye twabaga hari murambi inzu twabaga miragenda igera amezi ageze muri ane cyo genda byibuka nyinezo kambwa ati ibintu nago byumvikana umugabo wawe akora gato njye urumva ko nari ntagikora byari byarahagaze ntagikora bisabe narize kudoda nzi kudoda ibintu byose ariko nta kazi na kamwe njye nicaye aho ngaho byarananshanza ahubwo noneho birangira rero yaza mbwira ngo yagize ndibwo ko hano ariho hahereye ikibazo gikomeye cyane sabe ndagenda nono cyane inzara sabe inzara iranyica ntabwo yahera gurugo se neri no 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 sabe wapi wapi ndibuka ko hari nabantu nagendaga nabwiraga nk'umuntu akambwira ati rero wamugabo kwera ko yamenyere ko ari wowe wahira urugo yumva hari kishingano zo guhahira urugo atari ise bose bizagenda gute neri umuntu akagenda akajya gukorera amafaranga akaza kubwira ko bamwambuye aya kaje ngo atunge urugo ntaya hari bayamwe mwabiganira se twabiganira nyine yambwira ko bamwambuye ndongera kwiki nkabyakira gutyo ngere nari kongera kwiki kamugana nyine kamugana none se ko nta mafaranga uri kuzana ngo banyambuke mu gitondo yagiye nagiye kubareba ngo banyishyure bambwiye uyu munsi uyu nuwe gasubira yo ngo baya ntayo bampaye sabe bikaba ngo ngo wagahera akonje akaza kurundi bigahera biragenda birahera bigeza aho ngaho ngiye ubwanje ndananirwa ndibuka ko nagiye ku muntu w'umupasiteri wari inshuti yacu babwira ikibazo mfite wundi nabwo ngoncecese bisabe ntavuga ntavuga narumbiwe hejuru ibyo bintu byose byatondekanye urumva no muri famiye bibazaga nimba ndi mu rushako nimba narasaze bibazaga ibyo ndi mu byarana bacanze kuko hagataho ngaho nzi ko nongeye no gutwara n'indi nda nyine ndongera nkwita inda ya kabiri yazi kuri aba bana babasa nk'aho bakurikiranye nk'umwaka kundi umwe arushaho undi umwaka gusa aravuga ati si umwana ugiye mu rugo rumeze kuriya umeze nk'uwirongoye mwishatse akaba agiye no kubyara finaroma bisagenda bite ibyo byose kwaje ari ugutesa ubuzima bwanjye sabe ibyo byose birimo biraturuka hehe ku buzima bw'ikinyoma ku rukundo rw'ikinyoma kuko umuntu wankunze ntabwo yari aje akunze nge ngo dufatanye ibyo dufite ahubwo yari aje areba ibyo mfite kugira ngo yicare we yirire yinezererwe ntabwo yari afite gahunda yo gukorera urugo ntabwo yari afite gahunda yo kubaka nta yari ihari sabe ukurikije ibyo byose byatangiye mbere nta yari ihari byakomeye ryari ku buryo ngo nawe ubone ko urugo urimo ay'ikinyoma byakomeye icyo gihe muri 2008 ubwo nyine twari turi aho hantu 2008 twahageze twaharenze twageze ufite twahageze twaharenze tugeze noneho hahandi ari mu kazi we karakunaniye yego naho ngaho nyine yego naho ngaho nyine mwabaye ubuhe buzima rero mu ncamake mwabaye ubuhe buzima twabayeho mu buzima nyine n'ubundi bw'ikinyoma bwo gukora umuntu akubwira yuko nta mafaranga finaroma byaje kurangira nicyo niryo kosa yagukoreraga yego ntabwo ari ryo ryonyine kuko nyuma yaho naje kumenya yuko amafaranga yabaga afite ahandi hantu ayajyana hehe akajya kwiyohereza akajya kwishakira inkumi yego nabyo ubwo naje kubimenya ko byagiye bibaho ariko icyo gihe ntabwo cyangwa nibyo bindi abagore babwira ngo uzi umugabo wawe ntabwo ari uzi umugabo wawe aho ngaho nanakubwiye sabe nta nubwo nanabyemeraga nta nubwo nanabimukekeraga ntabwo namukekeraga ko icyo kintu yagikoraga uko kwamburwa kwe buri munsi aza mbwira ngo bamwambuye ntabwo nigeze mbikeka noneho yari afite indi defo sabe yo kuba ujya kubona ukabona umuntu araje arakubwira ati se agahita akubwira ngo ngewe ngo mfite ubukwe bwa runaka ngomba gutaha akamubwira si runaka wuri runaka nyine yaza ku rukwe ndashaka gutaha ubukwe bwa runaka ese runaka uko utamuzanye ko ntanamuzi oya nyine ni runaka ni inshuti yanjye ni umuntu wenda tubana mu kirokore ni umuntu tubana mu kigo byose ni we tubana mu makorari aho atera inkunga hagira gute sabe rero ubwo byaje kurangira nyine akajya ataha ubukwe ntazi abantu bakambwira bati ariko umugabo we kutatashya ubukwe bwa muramukazi wawe ibyo byabereye nk'imurambi ibyo ndabyibuka ndababwira muramukazi wanjye aya nta muramukazi wanjye afite wakoze ubukwe ngo kandi umugabo yatubwiye ko agiye mu bukwe bwa mushiki we icyo gihe nabwo byabaye birebire kuko ubwo yafashe inzira aragenda ajya kure ari butare ariko nabwo yari yambwira ko agiye muri ubwo bukwe ariko bw'umuntu ntazi
handi umugabo ahaguruka mu rugo agusiganye n'abana sabe nta kintu mufite cyo kunyiga arabizi neza agafata tike akigira gutara kazongera kagaruka ahubwo yabagiye mu bukwe nyine yabagiye mu bukwe ariko ubwo bw'umuntu ntazi utana nadutumiye ntafite na invitation ngo mvuge ni uwo ni umugyango muri staraza gukutumira umugyango yabaga ari muntu ndi ibyo ngo ibyo bibaho ngaho sabe naje gufata umwanzuro kuko nyiri inzu yendaga kuyidusohoramo ndamubwira nti sungu koko kuko arukorera amafaranga nyiri inzu nawe akamaze kurambirwa akavuga yuko ataza komeza kutwihanganira rero njyewe biranariye pe sabe ndibuka ko umunsi umwe nyiri inzu yarambwiye ngo kuba ino nzu mukirimo wa mubyeyi we nukubera wowe ariko nkurikije amanyanga y'umugabo wawe ntabwo mwakabaye mukimbereye mu nzu ni wowe nkirimo kurengera pe kuko ndakureba nkabona n'izi mpinja kibaza ahantu ugomba kujya nazo nkumva birancanze ubundi mwakamaye inzu yanjye n'abandi bakayikodesha nkabona amafaranga ese ntiwabwiraga umuryango we abo kwasoba ubukwe babwira uti uyu muntu umuganirize gutya gutya kuko urugo burya rwubakwa n'abaruri hafi mwabukwe naramuganirije kuko ndibuka ko igihe kimwe aribwo nabyaraga umwana wa mbere haje kubaho ikibazo cya crise nyine urumva ko bari baransezereye ngo ni ngende nimara kuruka bene nzagaruke mu kazi haje kubaho crise ikomeye cyane sabe uganira nayo hobukwe noneho imabukwe araza kuko yari yarambiye mu gihe twenda gukora ubukwe ngarimo arahingisha imyumbati wabo ngo kugira ngo izadufashe noneho igihe cyarageze urumva kugira ngo nzatwite nzajye no kubyara urumva ko hari hafi nk'umwaka kandi noneho iyo myumbati yaranahinzwe mbere yuko tuzajya gukora ubukwe urumva nagiye nanyaga nk'imyumbati yeze cyangwa se ibyo byate byeze ndangije ndamubwira nti se wagiye kugurisha ya myumbati kureba turi mu buzima bubi basi tukayifashisha hanyije arambwira ati nyifatanyije na runaka aho niyo nayo yahise ambwira nawe ko afatanyije n'undi muntu ahubwo ati nyifatanyije na runaka turagira ngo ni ukuzagenda tukabyigaho tukabiganiraho yari hari iyo myumbati se nta yari hari ati tukongera tukabiganiraho none se nta kuri na kumwe nibura yakubwiye mu buzima bwawe sabe nta kuri na kumwe k'umugabo nashatse nigeze mbona mu buzima bwanjye kuva namumenya nahura nawe kurinda ntandukanye nawe nta nuko nakumwe sabe ubwo rero tubana muri murambi byaje kurangira njye mfashe umwanzuro ndavuga nti noneho ubwo nyiri inzu aho kugira ngo azayidusohoremo tujugunye hanze reka mfate inzira ngembe ngiye mu rugo ndebe yuko n'umugabo yakwisubiraho wenda agatekereza akavuga ati reka ndebe uko nishyura inzu basi tubone uko tubaho uruvamo uragenda iwanyu nafashe abana banjye uko ari babiri nzinga imyenda mu gasakoshi mfata inzira mba ngiye mu rugo ndigendera sinagira ikintu mvuga arampamagara arambwira ati uriye ndamubwira nti nagiye mu rugo ese kuki wagiye mu rugo ndamubwira nti nyiri inzu arashaka amafaranga kandi araza kubimbwira buri kanya nawe nabikubwira ngo barakwambura none uragiye ngo tubigenze gute ndagira ngo ukemure icyo kibazo numara kugikemura ngaruke nanjye nicare mu rugo hanyije arambwira ati oke abaye aho ngaho nyiri inzu akamubwira ati wanyishyuye nta mafaranga byageze aho ngaho muha priyave ayo mafaranga yose yaranamwikeye ntayo yigeze amwaka nyine inzu twaravuganye arahari ntayo yigeze amwaka kuko nta nawe yari kuyakura nta nawe yari kumuha sabe ntabwo naje kugaruka ubwo iwacu nagiye nihe imusambira niho nahise nsubira njya mu rugo nyine ubwo ndi kumwe na mama yego nagumye aho ngaho kurumva ko nawe bahise bamusohora mu nzu nawe ngo sinzi iyo yagiye gucumbikisha ibintu nyuma yaho rero aza kumpamagara ngo ngaruke muri kigali sabe ndi kimwe ntiwamutabye mu nama ufite ibibazo bagiye kumusohora mu nzu wigiriye iwanyu none se sabe urumva naramutabye mu nama gute ngiye ku mbaraga zanjye nari narakoresheje guhera na kera ntabwo nari naragize kandi sabe icyo gihe we yari arimo gukorera amafaranga kandi amafaranga yakoreraga ntayo yacyuraga none urumva naramutabye mu nama gute sabe ahubwo niba wantabye mu nama utaramfashije na kare ngo dushyigikirane tuva aho hose ntabwo nanjye nari kuba nararinze kugira ngo mbure byose yego ubwo rero njye icyo nashakaga nagira ngo nyine icyo kibazo gikemuke kuko nabonaga ko bikomeye kandi nkabona uwo ndi kubwira ariwe mugabo wanjye ntari kunyumva namwerekaga kandi nawe yarazibonaga mbese twabaga mu nzu y'abandi tutari buyishyure kandi akorera amafaranga umusambira wahamaze igihe kingana iki umusambira ntabwo nahamaze igihe gitoya kubera yuko ubwo yaje kumpamagara ngo ngaruke muri kigali nanjye mubwira ko muri kigali ntayigarukamo ndavuga nti ahubwo wowe ngwino kuko nimaze kugera imusambira mbona n'abantu bahaba sabe uzi ukuntu nasaga uzi ukuntu nari narabaye narabaye nk'igikanka kubera iki inzara ibibazo guhangayika mbese ibi byose mbona bya buri munsi umuntu mbona umeze nk'aho tutari kumwe yahoraga ari nk'umuntu umeze nk'uguruka yaba yinjiye mu nzu wenda agahita afata bibiliya ngo ngiye gusenga ko nako nyuma naje kumenya ibyo byose ibyo byabaga bihatse bitari gusenga sabe ndaza kuhagera mbabara nigira imbere ndaza guhita mpagera byaje kurangira rero umubwiye ngo naze tubane muri musambira yaje kwemera araza tuza kuba musambira mbwa niwe uzakomeza ukorera i kigali ushakire ubuzima muri kigali nanjye reka nze noneho nubake ubuzima hano urumva ahantu nari ngiye kuba ni hehe iwacu sabe tumaze kubyumvikanaho urumva yarangije kurangizanya na wa mumama
nawe afite ahantu yashyize nyine ibyo bintu byiwe byaje kurangira no sabe yubu n'umuntu bamwirukana mu nzaka bura nubwo kodesha indi undi urumva cyari cyoroshye kandi yakoreraga amafaranga sabe ibyo ngubwira n'ukuri yakoreraga amafaranga akajya gusanga musambira ubwo ntago yahansanze iminsi myinshi ariko yaraje turabanza dufata inzu yo kubamo tumaze gufata inzu yo kubamo aragenda urumva ntago twayibayemo ngo twarayifashe aragenda nyuma yaho agaruka rimwe azanye ibintu bya mbere ntago yagiye ngo abitege n'imodoka ntago yagiye ngo agere gute yaragiye azana detaye cyane cyane nk'ibitanda wabonaga ari ibintu bizasigarayo cyane cyane wabonaga nk'utundi tuntu tw'udukoresho turemereye bitazoroha kugira ngo bipakirwe bizi sinzi uko wenda byari kugenda agatongo kuko ntabwo icyo kintu twari twakakivugana noneho ubwo yazanye ibya mbere njyewe mpita njya no mu nzu asubirayo mu kugenda sabe yagiye agiye ntegereje ko azamvugisha ndaheba ngize ngo mpamagaye nimero ye nimero ye bati ntabwo iri kuboneka nibwo nyine bari baramufashe baramujyanye muri bya bihano bye nakubwiye ngo yaje kubizira naje kuzabimenya nyuma rero yuko ari wari ariko mu kubimenya njyewe byaje kundenga urumva abantu bagendana na moto urumva ko yatwaraga na moto hari harimo cyagiye bari barimo kwica abantu abamotari cyane niba ubizi harya bamburaga abamotari moto bakanabica nicyo gihe icyo gihe kiriya gihe cyane rwose mintera ubwo ndavuga baba baramwishe noneho nyuma mpamagara murumuna we mubwira uko ikibazo kimeze nawe ngo sinzi undi muntu ngo yanambwiye ngo mu gihe yari atarabibaza ahubwo ngo ari umupolisi wamuhamagaye ngo aramubwira ngo mukuru wawe arahanaho batubwira ahari ubwo nanjye mba ndabimenye nyine birangira rero sabe nkurikije ubuzima bwose twari twarabanyemo nkurikije ibintu byose yagendaga nkorera nkurikije uburyo cyari n'umukristo sindanye ndavana ku mana iki ni igihano ubundi ku cy'uno muntu ibi bintu ibi ni ibiki wenda wabona ni nk'ishuri imana imuhaye kugira ngo agende yige na bya bintu byose agenda agakora wenda azavayo yihanye imari aba umuntu mwiza ariko kuzajya akora biriya ariko sabe hagati aho hari ahantu namubajije nti ese ko wambwiye yuko wambeshyaga kuko naramubajije kuki wambeshye arambwira ati nakubeshye kuko nagukundaga kandi nasanze nikubwiza ukuri utazanyemera ndamubwira nti nose uko nakwemeye noneho ntabwo wajya umbwiza ukuri ngo rwose ngo nanjye ngo ntabwo nzi impamvu ngo rwose ngo ntabwo nzi ikibintera ngo rwose ngo yemera ko yakubeshyaga yego ubwo yafungwa yaje kugaruka yarafunzwe noneho ndanabimenya sabe nanjye nari ndi mu buzima bubi aho hantu nari ndi nanjye musambira ubwo nari ngeze muri ka y'ubuzima bubi urumva ni ahantu ugiye gutangira bushyashya nta mafaranga mfite nta kintu na kimwe mfite cyo kundengera habe hirya habe hino ndangije urumva nari narangije gufata n'indi nzu yanjye sabe ni birebire kuko hari naho nashatse gusubira mu rugo icyo mvuga urumva baramufunze yaragiye ntabwo biturangirije yaje kugaruka murongera murasubirana yego mwasubiranye mu wihe mwaka bamutwaye urumva njyewe iby'umurambi ubwo wenda imyaka yabayeho miremire nubwo tunabicemo mu mayange gutyo kuko bamufunze muri 2012 yagarutse ryari yagarutse muri 2013 ngire ngo mu kwezi kwa gatanu yego murongera murabana yego ansanga nimusambira urumva igihe kimwe n'ikimuho mu wihe buzima noneho yego ubwo icyo gihe yaraje sabe njya kumwakira nta kintu kimwe yazanye yaje gutyo njyeweho nari maze kwiyubaka naragerageje ubuzima bwose bushoboka sabe njya nibuka yuko najyanye umwana wanjye garidiye n'ahantu imusambira barambwira ngo yarwaye bwake ndicara ndarira ndavuga nti so ubungubu bwake nzayimukirisha iki icyo gihe nari mfite ubuzima bubi sabe budafite amafaranga umva budafite n'umuntu unyitayeho nubwo hari iwacu ntabwo ubuzima bwanjye ntabwo bwari bworoshye habe na gakeya byari bingoye ariko nubwo byari bingoye ntabwo navuga ngo ni uko ngo wenda ngo umugabo hari ibindi yankoreraga birenze kuko nakubwiye ko njye namye ndi umugore wikodeshereza inzu nkayibamo nubwo aza yaje asanga n'ubundi ndi mu nzu nikodeshereza araza tuyibana mwabanye neza se nibura aza yari yasubiye ku murongo yaje ambwira yuko yakijijwe ariko na mbere yari yakijijwe oya noneho yari yarakijijwe cyane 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 ko n'ahantu yari yarampamagaraga akambwira ukuntu arimo kunsengera akambwira ukuntu ibintu bimeze neza ubwo byaje kurangira rero amubwiye agarutse nyine turongera turabana aza rero ajya muri korari ambwira ko imana yamubwiye yuko nyine bagomba kuzagenda bahita bajya no mu makorari yaje ahita ajya muri korari ya paruwasi yimusambira aho bita ibimomwe
ajya muri korali ya mbere mwabanaga neza ko bigiye nico giye muri iyo minsi iyo mike gucyo twari tubanye neza byabaye ibibazo byari byabaye ibibazo nka nyuma urumva 2013 reka mbishyire 2014 2014 yego ikibazo cyabaye iki 2014 nibwo yongera hinduka nka kwa kundi yajya gakora kwa mbere yongera nka kwa kundi cyane sabe noneho ngira ngo hari ibindi bintu yaba yarakwiye yarari mbese ngira ngo ahubwo yongereye kurenza araza cyakinyoma kirakomeza kuri kwe ntako akaje muri korali akabeshya sabe yaje kujya ahantu imuhanga akakora kuko agiye gukora icyo giye akazi k'ubufundi ajyanwe na nyirarume barakorana ubwo yaramubwiye agati wanshakiye ibintu naba nkora ko nicaye nyine narimo gukora nkanabishima cyane nkabonagize nakoraje yo kujya kubikora aragenda ajya aho ngaho nyine abantu yakoze akazi k'ubufundi ngiye ngo yakoze hari nki nta kwezi yaba yarahamaze nimba bari bahafite akazi gato simbizi ariko ahantu yaragiye yari mu rugo rw'umumajoro none habwira umudamu waho ati wazambwiriye umugabo wawe akangurira moto ko nanjye nakozeho igisirikare ntiyamfasha nanjye mukangurira moto nkazayishyura hari ukuntu nyine abantu bapatana moto umwaka mu mwaka akayishyura barayimuguriye yego majoro byaje kugira ngo umudamu we yaramufashije koko mutarayigura amaze kuyigura ubwo byari urumva nageze muri korali 2014 2015 nyirizina 2015 bamuguriye moto yego bamuguriye moto sabe ntabwo bigeze bifuza no kumenya ngo niko mbitekereza wenda ibintu by'abagabo abantu b'abagabo babiri bafite wenda ukuntu baba baganira ntabwo umugabo bigeze atekereza wenda kumenya ngo afite hari umuryango ntabyo nzi afite hari famiye ntabyo nzi bamuguriye moto hanyuma sabe ndibuka bayimuhaye ari mu gitondo twari tukiri mu buriri mu cyakare rwose yaramuhamagaye aramubwira ati ndashaka yuko saa tatu duhurira ku muhinde mu mujyi hano I Kigali nyine urumva undi nimba yarari muri Kigali uwo mugabo ntago mbizi ariko nkakugurira moto sabe yarishimye cyane moto ajya kuyizana ajya nkubwire ikinyoma nkukomereze nyine ubwo rukundo rw'ikinyoma ajya kuzana moto moto arayizana nanjye yayingejeje aho ari nshyashya narayibonye yaraje igera mu rugo rwose moto amaze kuyihageza yahise ajya ku rusengero ajya no gushima atangira n'akazi akazi ntabwo yahise agatangira kuko yagombaga kubanza gushaka n'ibyangombwa byayo nta byangombwa yari ifite ariko ngo bari bamuhaye amafaranga nimba ari 150,000 byo gushaka ibyangombwa bya moto ariko nanjye nzi ko narayamubonanye namubonanye amafaranga y'amafuka bigenda yego noneho birangiye uwo munsi hari korali yagombaga kuva ku Gisenyi urumva yabaga muri korali nkuru ya paruwasi imusambira yari afite korali hari korali yari yaraje kubasura yari yaravuye mbuga ngari ku Gisenyi bari baragiranye ubushuti nawe nyine sabe ni wa muntu sociable ubasha kubana n'abantu ntabwo icyo cyo nakigira afite iyo mpano ye yo kwibana n'abantu we n'umugore ntibabane aho ngaho abantu baraza gushyiraho question mark oya uko niko atenye kume urabona hari ukuntu uri sociable yo kuba wavugana n'umuntu uwo muntu akava mumenyanye cyangwa se abantu bakava mwiyumvanyemo mukundanye byaje kwangira ikibazo cyabaye ikihe rero ikibazo cyaje kuba uwo munsi iyo korali yagomba kujya kuririmba mu iriba I Butare iri mu Butare naryo ryaje kubasura nabo hari abantu baranyije kumenyana nawe ni iri Butare ubwo rero byabaye ngombwa ko afata abantu ba mbuga ngari ajya kubaherekeza I Butare bajyana I Butare icyo gihe uwo munsi yafashe iyo moto yahise yitwara iparike imuhanga aho kwa nyirarume bakomeza ajya hehe bahurira n'abantu bavuye ku Gisenyi imuhanga urabizi ko hariyo ngororero nyine bacayo bajyana I Butare bageze I Butare ku makuru nzi hari umugabo w'umupasiteri hano muri Kigali ngo bahuriye nawe yagomba kuza ku mwivuga butumwa y'igiko kiterane kiriba ngo yaramubonye arangije aramubwira ati runaka sinzi kumuvuga nimba byaba bigoranye muceceke make arangije aramubwira ati runaka ati Imana yangiriye neza ati yampaye moto ati hari umuntu nagiriye neza ati none yanguriye moto kubera ibintu namukoreye hanyuma ngo afata arangije avuga ati yo ati Imana ishimwe ngafata ku ntake arapfuka mara isengera wabimbwiraga ni wo bajyanye nyine wo kugisenya muri mbuga ngari kuko umugabo ni nawe bagarukanye nyuma yo kuyisengera yego barataha baza mu rugo bazana niyo moto n'uwundi urumva abandi bakomeje bajya kugisenyi uwo mugabo nyine bari barangije kwiyumva nawe inshuti yari n'umudi yakoni kugisenyi bazana mu rugo kuharara ni nawe nyuma waje kunsubiramo iyo nkuru y'ukuntu byagenze kuko nawe yari yamubwiye ko iyo moto yayiguze bari bamuguriye moto agomba gutangira akazi moto byarangiye gute
Ah moto rero yagiye kuri bayisengye aho ngari butare naho ngaho baragiye barisengye nyimuhanga yiparika yo nyine ikibazo moto cyarangiye gute ariko ndagiye nkubwire cyakinyuma nyine moto bayisengera urumva amagambo yakoresheje moto isengerwa kuri aho ngaho ibimumwe naho yababwiye yuko ari umuntu yagiriye neza wamwituye kumuha moto ariko moto yari ipatano ahubwo yagombaga kuvuga ngo iyi moto ni ipatano mu nsengero kugira ngo nzayishyure nana yarangiye sayikoresheje akora yarangiye ayikoresheje akora akazi ari nayishyura yego yagiye oya yagiye gukorera imuhanga urumva twabwiye musambira akajya gukorera imuhanga sabe yakoze yo icyumweru cya mbere yatahaga mu rugo icyumweru cya kabiri ataha mu rugo icyumweru cya gatatu mugabo aragenda ntiyagaruka nyabaga yambwira akarara akora bugacya ndabyibuka igihe kimwe yarampamagara ambwira ngo moto bwa mbere bijya kuba yarampamagara ambwira ngo moto imupfiriyeho ngo mu ishyamba rya buringa ngo yajyanye umugenzi ngo none ngo arimo arayicunga ngo ari mu ishyamba ngo agiye gushaka ahantu ngo ahiraza ngo ahanda ngo arara kuri sitasiyo hafi aho ngaho ya polisi mbyumva gutyo mbwira n'imana ngo imurinde araharara ararara indi minsi ntiyagaruka bukeye mugabo arataha kuwundi munsi agenda agiye noneho ntiyagaruka yabaga he yambwiraga yuko arara akora bugacya nyine yabaga he muri muhanga niho yakoreraga kandi akambwira ko ariho nyine ariho arara n'ubundi yirirwa mu muhanda yego arakora akirirwa mu muhanda akanarara mu muhanda niba nabaza mbese urara he ntabwo ariko byari bimeze ariko se bwe yabaga he donko yabaga imuhanga yego yakoreraga imuhanga akora ku manywa akanarara akora niko byari bimeze ntabwo yabaga imuhanga yakoreraga imuhanga ahubwo we afata decision yo kujya yibera imuhanga we namubaza nti urara akabaho mu buzima busanzwe yibera muri geto oya ntabwo bwari geto ntabwo yambwira ko ari muri geto ntabwo yambwira ko akodesha niyo ikosa ni irihe yakoze ubwo ngubu na ikosa yakoze urarizi ikosa yakoze ni uko yambwiye ati rero madamu ubu ngubu n'ubundi inshingano zawe zirakomeje ugiye n'ubundi gukora inshingano wari usanzwe ukora mu buzima busanzwe ntuzagira ikintu na kimwe unyaka kuri iyi moto kuko ngo ni ipatano ipatanye imwe na 800 ni amafaranga menshi ndagira ngo nzayishyure mu mwaka wose twe twegukane moto numva ni ubwenge numva ni umugisha numva bibaye byiza ndavuga nti rwose mpamvu ushimwe ubanza uno muntu arimo kugenda ahinduka mu bitekerezo byarangije mwiyegukanye ntabwo twayegukanye ahubwo byarangije bibaye intambara binabaye birebire binabaye na bibi habuze iki moto uko yakagiye gutyo ambwira ko arara mu muhanda ngewe niyo yatahaga yaza agasabe urabizi korari zigira iminsi y'amarepetisiyo bakagira n'umunsi wo gusenga yazaga iwanjye aje muri repetisiyo akazahita yikuramo umwenda ahindura ubundi akajya no muri dushera karabaga rwose agahita ahindura agahita ajya muri repetisiyo akava muri repetisiyo yakubita moto ikiboko akagenda nawe nawe azagaruka agagaruka aje muri repetisiyo nyine moto byarangiye gute moto ukuntu byarangiye rero byarangiye ngiye kubona ko yishyura nyuma yo kutayishyura byagenze gute byarangiye ngiye kurambona umugabo araje arakomanze ntabwo nari muzi ku rugi wacu urumva nanjye umugabo nari naramubuze ariko mu minsi uwo mugabo yaje gukomangamo yari yarabaye nk'ugaruka nsabwiye ku buryo hari naho byageze mbwira ko ari ikibazo nge mfite mu rugo kuko nari naramubuze kandi mbona ari ibibazo bikomeye cyane bamubajije ababwira yuko arara mu muhanda agira gute yanampaye n'ingero arambwira tuzabaze umuntu witwa gutya na gutya ko tutarara mu muhanda wa muhanga ko namugaruka ko n'amahoteli ahaba akaba nta bantu barara bakora nijoro mu muhanda urarukora hehe waje gukomanga iwanyu uri kudusubiza inyuma yego hari umuntu waje gukomanga iwanyu umuntu waje gukomanga iwacu yaraje arambwira ngo ni wowe madamu runaka naramukinguye nyine naramukingura arambwira ni wowe madamu runaka ndamubwira ngo yego ngo none se arimo ndamubwira ntawe uhari ngo se wamenyera aho yagiye ntabwo mbizi pe ariko ndakeka ko yaba ari mu kazi ngo he ngo none se ngo impapuro twamuhaye ngo uzisinye usinyeho warazisinye ndamubwira nti impapuro ngo yewe ntazo nabonye ngo ntazo yaguhaye ngo none se ngo ibyabaye urabizi ndamubwira nti oya ntibiki se byabaye ati rero ati yagiranye ibibazo na majoro ati kubera kutaverisa moto ariko mbikubitaho umutima kuko nanjye namwakaga boruderi urabizi iyo umuntu yagiye kuverisa atana boruderi aho yaziraga muri ibyo bihenge naramwegeranga nkamubaza ariko se uba heye akambwira ko narara kuri sitasiyo namubaza boruderi akambwira ko azijyana nazo kuzitanga kwa majoro akubwira ko nyine yananiranywe na majoro yego akubwira ko yananiranywe na majoro ko mu mezi atatu amaranye moto agomba arimo kwakwa ibihumbi 450 kandi amaze gutangamo amafaranga 45,000 arimo yakwaye amafaranga yose asigaye kandi ntuzi aho yagiye ntayigeze azi iwanjye nanjye nahise nkubitwa n'inkuba ku kanya
Ati rero. Ubwo urumva ntiyamusanze. Umugabo ansobanura ukuntu byose byagenze, ambwira ukuntu majoro yamufashe akamuzana kuri polisi, ambwira ibyabereye mu rugo iwe, amakimbirane bagiranye n'ukuntu yamuzanye kuri polisi wacu. Ariko umusinze no kwibuka, azambwira ngo hari umuntu asize kuri polisi ngo aje kwambara bote kuko imvura yaragwaga, ariko ntabwo nari nzi ko ari cyo kibazo arimo n'uwo mu majoro. Ubwo rero aho yaziye narabimubashije. Sabe yari wa muntu ubwira ikintu agaceceka, wari wabona aho umuntu oya agaceceka gusa ukavuga agaceceka kakwihorera umuntu utarimo no kukumva n'umuntu utazi nibyo uri kuvuga tamuka simba proba guhaye ngo zisinyeho ziri hehe ngo zirahari ntise ziri hehe ngo ziri hari mu ikote iko kote nagiye kurirera abamo ndanazibona koko impapuro z'iki impapuro zari zirimo kumusinyisha yuko agomba kwishyura ibyo bihumbi 405 byaburaga kandi bikava ibyo bihumbi 405 ngiye ikintu banshakiraga ngo sinye niko yatanze cyangombwa cy'ubutaka kugira ngo ubutaka bugurishwe nibirangiza babona amafaranga yabo sababu ubwo butaka ntabwo ari buhari kuva nashaka iwabo nta butaka nari nzi bwiwe kigeye rero byabaye birebire cyangombwa cyari gihari cyangombwa cyagihari ariko n'icy'umuryango n'icya papa we na mama yego ntabwo ari cyangombwa kiwe kuko nta sambu yari afite nta n'ahantu njye nawe njya mbivuga ngo muri iyi si nta karukangana n'akangaka njye mafite nta n'agapande ubwo rero ubwo butaka yatangaga kwari ukwikiza kugira ngo ave mu maso ya polisi kuko umugabo yaravugaga ati mumuhe nk'amezi atatu ayafungwemo bihwanye n'amafaranga yanjye undi nawe ngo asirisimba avuga ati ninjye warutunze umugore ninjye warutunze abana banjye ati none nimufunga barabaho gute sabe nani cyatanu nzi nani cyatanu hanyuma byarangiye gute byarangiye n'amajoro nyine bagiranye ibyo bibazo birebire birangira njyewe umugore wa uwo mugabo anyitabaje noneho uwo mugabo waje kunkomangira rero yari ashinzwe ibintu bijyanye n'abamotari mu mujyi wa Muhanga nawe ikintu uwo mugabo yashakaga yagira ngo iyo moto bayimukureho aba ari we uyifata uwo mugabo biza no kurangira ahubwo anamwishingiye ibyo nabyo baragiye babikora ku ruhande aragenda aramwishingira ngo batanga ngo batanga na sheke y'impimbano nyine sheke itazigana yego barayimukubita amajoro bamubwira igihe bazamwishyurira ariko nta byari bihari kandi uwo mugabo nawe yari azi yuko iyo mitungo ihari yari azi yuko bitazagorana ntabwo yari azi yuko undi agiye kumutekera umutwe yuko hari imitungo bazagurisha ibintu bikagenda neza yemera no kuyitanga yego sheke itazigamiye biza kurangira rero njyewe uwo mugabo anyitabaje anjyana i Muhanga arampamagara ati ngwino umfashe kino kibazo njye i Muhanga mpura n'umugore w'amajoro turaganira ndibuka ko arimo kumubwira ati runaka ntabwo wambwiye ko ukijijwe ntabwo wambwiye ko uri umuririmbyi ibi bintu kuki wabikoze njyewe umudamu yaranyibarije ati se ntiwiga kaminuza kuko ngo yaramubwiye hari ahantu byasakuje ahije amubwira ati nange rega umugore wanjye urumva amajoro yaguze moto ngo agira ngo izajya irihirira umugore we muri kaminuza amafaranga bamuha amufashe kwishyurira umugore we ntabwo byari bigishobotse rero kuko ntayo yabahaye noneho arangije we amubajije ngo aramubwira ati umugore wanjye ndabizi ibyo kwishyura ko bigora kuko nange umugore wanjye yiga ijoro umugore we yigagamo wanjye yari azi ko umugore yiga nijoro sabe ni umutayeri nyine wicariye musambira kwa majoro se mwafashe uwo mwanzuro kwa majoro nagira ngo menye iherezo rya ya moto kugira ngo utaza kuba inkuru ndende kuri moto yego iherezo rya ya moto byaje kurangira moto urumva yo yari ihari ikitari gihari ni verison amafaranga agomba gutanga byaje kurangira rero ngiye bambwiye ukuntu ngomba gusinyira ibyo bintu mbabwira yuko nta n'ibyo nzi kandi mbabwira ko n'amafaranga ntazi ukuntu byagenze ahubwo nanjye nkeneye kumenya ahantu amafaranga yagiye barambwira ngo nimbisinyire njye mbabwira ko nta n'ubutaka buhari ariko ngiye ndi businyire baza rero kumenya yuko ikibazo nyine icyangombwa ari ikiwabo cy'ubutaka bajya kubaza iwabo iwabo nabo barababaza iwabo barangije bababajije barababwira barabanza bemera no kugitanga gusa kukibaha bigeze aho hari babitekerezaho neza basanga umuhungu wabo ntazishyura barangije barababwira bati ntabwo twabaha icyangombwa gihuriyeho n'umuryango wose hasigaraho noneho kuvuga ngo nibaduhereze nyine umunani twebwe nk'umwana umwana niba muha umunani nyine aba ari ugurishwa sabe mpamvu uko yarambwiye ngo natwe uwo dufite aho dufite ntabwo hadukwiriye ikindi twise ko tugiye kumuha n'ahantu twamara ntabwo harenza ibihumbi 30 uko niko kuri moto birangira gute rero byarangiye majoro asubiranye moto ye biba birebire umugabo asubira mu rugo yego majoro ubwo yaje no kumpamagara
ndamubwira ngiye ntago naza kukwitaho kwera mbwira ngo ni musanga imuhanga numvise amahana afite nibintu akora n'uwo muntu wamwishingiye barahuraga ngo bikabiba birebire numva sinshaka kugira ngo ngiye ibyo bintu njye kubyivangamo ariko ngiye yaje no kundeba mu rugo araza nsanga hano nicaye araza nsangana n'abana yewe yaranambonye nuko meze aravuga ati se ngo yarazi ko ndomo ntari mukuru cyane yarangije arambwira ati ndibuka ko ijambo yavuze yaravuze ngo ndise ngo kuntu mufite n'abana beza sabe ijambo yambwiye yarambwiye ngo uriya mugabo mukunda na sinari impari sinzi n'uburyo mwakundanyemo sinzi n'uburyo mwashakanyemo ngo ariko nk'umuntu w'umugabo ngo ngiye kukubwira ijambo rimwe ubundi nigendere nta mugabo ufite uko majoro ariko mugabo mwatandukanye ryari 2016 twatandukanye ntwite nde ya gatatu mwari mupfuye iki twari dupfuye yuko ariko ayo mafaranga nicyo kintu cyari kitari cyavaho sabe kuko nari ntaramenya ahantu ayo mafaranga yarengeye nabi mubaza ibibazo bya moto byo ushobora no gusanga ubu ngubu cyangwa n'andi mafaranga n'ibindi byose mwagiye mugira nk'umuryango bigikomeza aho ugenda ashaka kumenya icyo mwapfuye kugeza mutandukanye icyo twapfuye kugeza dutandukanye iki cyabatandukanye kwari kukumbeshya cyane kuko mu buzima bwe yarambeshyaga yarambwira ngo agiye muri korali iriba ibutare kuko yari umuterankunga wayo kambwira tungiye muri korali sabe akansiga mu rugo nta kintu na kimwe icyo gihe yakoraga no muri yaje kubona akazi nyuma y'uko atandukana niyo mato yaje kubona akazi muri kotarako sinzi nimba uyizi yakoreraga hariya inyarubaka abonamo akazi sabe babahembaga mu minsi 15 akazi yakoraga nta kontara yari afite babahembaga mu minsi 15 na rotaranti iyo bamuhembaga ayo mafaranga kuko nabaga mbizi byibura nageragezaga kuba namukuraho n'ikintu cyo kurya gitoya nabwo kandi akampa amafaranga yaya ndi nica nikize arimo ambwira ngo ntibabahembye akayaguhayeko yego makeya nyine akaguha nk'amafaranga atari buhaye n'ikintu gifatika kandi akorera amafaranga menshi Angelique umuntu uri gukurikira inkuru yawe araza kumenya ko ari iki cyabaye imbarutso yo mutandukana icyabaye imbarutso gute urugo rurananiye niki cyabaye cyari ikinyoma cyo kudatunga urugo cyo kutamenya abana yabyaye sabe ntabwo yishyuriraga umwana habe na bike ntiyamenyaga ngo umwana azajya ku ishuri nubwo nadodaga ntihesha no kuyangurira na uniform ntiyahahiraga urugo icyo ni icyambere nayo mafaranga yari yahembwaga buri gihe cyose yambwiraga ko asohotse agiye muri korali ariko nabyo ntabwo byari ukuri kuko ndabyibuka nk'ubwa mbere wambwiye ko uri bumbwira ahantu yabaga yagiye yego yabaga yagiye yabaga yasohokanye n'abakobwa ukabimenya yego ukabimenya byo kubimenya cyangwa kubimenya byo kubimenya sabe nkwereke se n'amafoto yawe oya okay ibyo ngibyo nibyo munkiye yego ntabwo byerekanwa ku itangazamakuru yego ariko abo bakobwa ngiye twaranivuganiraga babiri bose ngiye twaranavuganye wa mbere ari nawe sabe wanamuriye amafaranga ya moto icyo nacyo naje kukimenya sinari nkizi ni nawe yakodeshanyaga nawe muhanga abana ba mu mujyi wa muhanga yari afite babiri ntabwo uwa kabiri yaje nyuma ni ukuvuga ngo baje gutandukana ngire ngo afata uwa kabiri noneho umukobwa naje kubimenya nyine ko nawe amufite ariko ni nawe wari warariye ya mafaranga nyine kuko niyo nkuru nayo naje kuyimenya ko yari afite urugo muri muhanga yari afite ahantu yakodeshaga birakunanira uruvamo ntabwo naruvuyemo sabe ahubwo ngewe yaransigaga akagenda noneho yarageze igihe cyo kuwo we afata inzira akigendera rimwe yazinze agiye muri korali twatandukanye ubwo yaje kuzinga imyenda bwa mbere ariko byakomeye mu rugo bitari kugenda neza ngewe mfite ikibazo kuko ubwa mbere agenda yaragiye ambwira yuko agiye muri korali riba azinga imyenda ariko si ubwa mbere yaragiye yagendaga inshuro nyinshi ariko nge nkaba nzi ko yagiye kuririmba nk'uko yabimbwiraga kandi sabe yavuga mu rugo ambwira ko nta n'igiceri cy'5 hari abantu baba hano baririmba mu itwari buriba urumva twe dutuye i Musambira hafi na kaburimbo yambwira ko imodoka iri buve i Kigali ikamufatira hariya ikamujyana i Butare akaza ari nayo imugarukana njye akansiga nta kintu mfite nari maze gusa amasabe akazi karananiye ibyo ngibyo yabitubwiye donko uko urwo rwasenyutse nicyo twari tugeze yego uko urwo rusubiye cya gihe akazi karakunaniye agenda ntasiga amafaranga uko urwo rwananiranye umwe akavamo undi akagenda mukajya mugasubira mu buzima busanzwe yego icyo gihe yaje gufata inzira nyine ambwira ko agiye i Butare nyuma yaho urumva bagenda kuwa gatandatu kubera korali bizanaririmba nyine iragenda igakora amavuna nimugoroba ku cyumweru bagakomeza bakaririmba icyo gihe ambwira yuko agiye i Butare nanjye mbyakira gutyo ndabyibuka hari muri 2016 kuri pasika kwezi kwa kane yaragiye asiga mu rugo nta n'ikintu umva nta n'ikintu twari dufite pe ndabyibuka ndibuka ko uwo munsi rwose kwa kundi uzinga abantu ngo iminsi mikuru reka da nta kintu cyari gihari gusa ariko nari nzi ko yagiye kuririmba ubwo rero ku cyumweru nko mu 3 gutyo saa yine
nari mfite intege nkeya nari ndaho ngaho ndyamye numva nari ikintu nitayeho umuntu arampamagara kuri telefone yagiye nyine urumva yaragiye urumva yampamagaye ku cyumweru yagiye yaragiye ku gatatu saa 11 ukunga saa 11 za mu gitondo yari yagiye we yabaga yagiye yego umuntu yampamagaye ku cyumweru yaragiye ku gatandatu nangije nambwira ati mama kwine ati bite nini byiza ati none se shaho ati uri mu biki ndamwa nini bereye mu rugo nyine ndyamyaho ngaho ndi kumva nifitiye n'intege nkeye ariko se wewe waje uhaguruka ugaherekeza abandi ndamwa nje mpaguruka mirekeza abandi ni bande se ubonye ndi Anje jahita mbwira ati yewe ati mbonye papa kwini ati mubajije ati ko ndi kukureba hano mu mujyi wa Musanze muri gare waje mu biki atambwira yuko yaherekeje kurari baje kuririmba ndamubwira ni papa kwini mu mujyi wa Musanze ngwini reka ise niko umva nyaka nkubwira ni bumpye gatoya aranga kuko nese numva ncanganyukiye muri ngewe kasi ko yambwiye ko yagiye kuririmba mwiri bibutari bari no kuririmba yego bwo bambwiye ko bari muri university butari kandi njye umuntu ambwiye ko ari musanze njye numva kirana chance none nyuma nibwo nabanjije ndatuzamo mita nongera ndamuhamagara ndamugana ariko se niwe wabonye neza nti wamubonye se tambuka cyangwa mwavuganye ati njye namuvugishije kuri telefone ndamuhamagara na namurebaga ese ari kumwe nanjye cyari kumwe n'undi muntu w'umukobwa nyine atubona nyine babandi babarokore muri korale niko ahise ambwiye kandi ndamugana okay Kamugana none aho ubunkupye gato arankupa mutamuhamagara pamagara umugabo tamugana none se uri hehe kumbe wakimara kubona yuko umuntu wamubonye anzi neza ko byanze bikunze biri mu ngereho Sabe yahise anyoherereza message arambwira ati rero ejo nageze butare ariko musafiri umucuranzi wo muri kurariba yagize ibyago apfusha mushikiwe wabaga mu ruhengeri twagiye kuzana umurambo ngo twanyuze nkaho ngaho mu masaka 10 urumva turi musambira bari musambira kuvi butare urumva nyine ntago avuye butare ndaciye musambira ati twagiye kuzana umurambo urumva ni kanze none se mwagiye gikari ngo twagiye nko mu masaka ngo nko mu masaka 10 saa 9 gutyo hafi saa 10 za mu gitondo ngo nibwo twaciye aho ngaho ngo nanze kukuderanja ngo none se ngo sinakoherereje na message ndangije ndavuga ku mana ndumugabo ariko sabire ka nkubwiza ukuri kubera uburyo kimurungo uzi kuntu byari bimeze yahoraga kuri telefone ninde uri kuri telefone niwe ninde nasanga ari kuvugira kuri telefone yankubita amasaga ahita yikupa amugana ariko se ubundi kuki uri kuvuga wambonuka byarangiye mu by'ukuri namenye ko yakubeshye yego namenye ko yambeshye ava noneho ndamuhamagara nyine ambwira uko nguko nyuma yaho mpita ndeba ya message mpita nyireba nsanga nyine yanditseho ngo kuki iby'urupfu koko nkuko ambwiye ngo bagize ibyago none ndayisoma neza maze kuyisoma mpita mpamagara wa muntu ndamubwira nti wamuhamagaye gikari ambwira isaha yamuhamagariyeho arambwira ati buretse gato nyirebe arayireba ariko nawe ntabwo yazi icyo ngamije ntabwo yazi ko hari ibindi bintu ndimo gushaka arayireba amaze kuyireba arambwira ati namuhamagaye isaha iniye ndebye mesaje nsangaje nyuma yuko bavuganye mpita mbona yuko ari imiti yaje kugaruka mu rugo noneho ndamuhamagara ndamubwira nti none se ugeze hehe arambwira ngo tugeze ku giti cy'inyoni ndamubwira nti mugeze ku giti cy'inyoni ngo yego ingaho ntiwampaye se musafiri tukavugana arambwira ngo ari mu modoka y'imbere ngo irimo umurambo ngo ngo ari mu y'inyuma ngo ariko ngo nibagera aho bahagarara ngo aramumba uwo muntu se yari yapfuye oya sabe na wari wapfuye ni amafuti ye yagiyemo nyine reka tugane ku musozo urugo rwawe rwaje gusenyuka uba wenyine yego yaje kuntaragenda yaje kugutaragenda yaguze za ngo yimusambira umwe musambira cyangwa umwe w'i Kigali yansize musambira icyo gihe yansize musambira waragenda asigana inda nyine y'amezi atatu yongera kuhagaruka mfite narabyaye mfite maze ukwezi mbyaye nibwo nongeye kumubona yinjira mu nzu urumva yansize mfite inda y'amezi atatu agaruka narabyaye hashize ukwezi nyine mbyaye nabwo araza sabe arambeshya kubera ikibazo cyari ifitiye muri Kigali ngo abantu babanaga sinzi b'abasore bari babimuriye mu kandi kazi ngo burayo gukodesha bura n'ibindi bikoresho ambeshya ko agarutse mu rugo aje ngo turere abana atazongera ansaba imbabazi ari hana ambwira ko ibyo bintu bitazongera urabizi rero ibintu by'abarokore sabe nyine nari umuntu wo muri ADPR bitamuha imbabazi nyine numva yuko umugabo agarutse mu rugo ke no kubwira akakubwira ati ihangane reka umugabo agaruke mu rugo nta kibazo sabe ubwo nyine yaraje aha ukwezi kandi nabwo ahabwa ukwezi nyine mutunze
kuko nyine ninjye n'umundi wahahiraga urugo yari yansize muri iyo nzu amezi yose ninjye wishyuraga inzu n'ubundi nk'ibisanzwe ariko kuko n'ubundi nene nabaye nk'umugabo n'ubundi n'ubundi ninjye wishyuraga mbese nta byari birenze ku buzima bwanjye yegwamara ukwezi gushize bamuhembye Sabe umugabo ambwiye kagarutse tujye kurera abana n'ubundi tujye gukomezanya bwa buzima kandi yihanywe yarebye yabonye amafuti yose yakoze bihagije ariko kagarutse tukubaka Sabe amaze guhembwa nategereje ko umugabo ari butaha ariko uwo munsi wo guhembwa we ntabwo nari nkuzi ariko icyo gihe naramutegereje ndamubura nigeze agaruka na rimwe mu rugo ntabwo ubwo yagarutse yagiye agiye nanjye mbaho bwa buzima bwanjye igihe kiragera muri 2017 nibwo nasenze Imana Sabe nari maze kuhambarira urubuga ubwo tundi kukubwira ni dukeye abamuzi bazi byinshi usambira rabizi aha ni birebire yego noneho nari maze kuhambarira ubwa Sabe maze kuhahaga mbira Imana nyimbabari nkura ahantu nasebe ariho mvuka nkabwira Imana nyimbabarire nsenga amasengesho menshi kubw'ubuntu bw'Imana ndabyibuka ni umudamu umwe ntabwo ndi bumuvuga izina ariko aba muri Kigali twari twaramenyanyeho kera nkiri umukobwa namugiriyeho umugisha niwe muntu twahuye Sabe inzara yaranyishe n'abana urumva gutwita ukabyara uri wenyine ukabaho muri ubwo buzima urumva yari umwana wa gatatu Sabe nariwe n'inzara kuri iyo ndakugeza n'ubwo mbura amaraso kwa kundi umudamu bamuhereza ibihe byo kujya gusubira kwipimisha bagasanga ibiro bansizeho ni nabyo nkiriho muganga akambwira ati umudamu ufite ikihe kibazo wakwihise urabona n'umwana uzamukitsa hasi ariko nshimira Imana ibyo wenda byarabaye hari n'ahantu nigeze kugera taburira mu Masabe hajya numva wowe uravuga uyu nguyu nawe aravuga uyu nguyu aravuga n'ibicaho biracaho ariko amaso neza nkajya mbura tabura y'umwe itanditseho n'akantu n'akagashwa n'akamwe waje kubona ubuzima donc uza kuba i Kigali yego uwo muntu niwe wamfashije arambwira ati rero runaka wagaruka i Kigali ukongera ugashaka ubuzima kandi ukabaho yampaye 100,000 icyo gihe arambwira ati ngwino ushaka inzu ukodesha inzu uzongera ushaka ukuntu wongera gukorera mu mujyi ushaka uburyo ki wakongera ugakora ukongera ukagira ubuzima nubwo ibyo bibaho ariko bijya bishira bijya birangira uzi Kigali nzi Kigali Kigali ubwo narahaje mba mu gitega niho nahise nkodesha uwo mu mama n'ubundi aramfasha ampereza n'ibyo kurya Sabe ariko ndibuka mu kwimuka kwanjye uwo mugabo namusanze Nyabugogo ariko namusanze Nyabugogo ariko icyo gihe musanga Nyabugogo yajyaga mpamagara ngo ashaka kuvugana n'abana cyangwa n'iki anabyemera Sabe icyo gihe akambwira ko aba mu Ruhengeri ariko icyo gihe musanga Nyabugogo ndi kwimuka sinigeze namubwira ko ndi kwimuka hari saa moya za ninjoro reba Nyabugogo mu Ruhengeri saa moya za ninjoro usanze y'umuntu kumbi yiberaga he Kimisagara niho yakodeshaga niho yabaga muri Kigali reka dusoze nkabyumvise ibyabaye kuri uyu muntu ibyo yanyuzemo nk'uko yabwiye mu byukuri umuhaye umwanya n'amasaha 10 mwavuga kubera ko ibyo umuntu aba yaranyuzemo umunsi ku munsi nk'uko wabivuze uti ni ubuzima bw'ikinyoma nashakanye nyine ikinyoma na byageze gute n'ibinyoma byabaye ikinyoma gusa nk'uko bivuga nk'uko umuntu ashobora kwicaza hano umugabo wawe tugasanga ariwe warenganye kurusha wowe nawe byashoboka ko usanga ariwe ufite agahinda kurusha kawe nibikunda nawe akatwemerera tuzamuha umwanya tuganire nawe twumve uko byagenze hanyuma reka dusoze okay Sabe urakoze cyane gusa byarambabaje nyine nagize ubuzima bumbabaje kandi kugeza na risani njye utunze abana ngiye nyine nari kina mfasha Sabe ushobora kubona umuntu nyine inyuma ku mubiri kuko maze igihe kinini nyine ntakora ariko ndacyashima Imana kuko turacyabayeho nubwo bimeze bityo mwakoze cyane rero kunyakira nubwo buhamya bwanjye bw'ikinyoma yego ikindi kintu navuga ntabwo nareka kukivuga abakobwa hari ikintu tugomba kugiramo amakenga kumva gusa ngo umuntu aragukunda ntubashe kuverifiya ngo urebe akakubwira ibintu byose ntubashe kubiverifiya ngo urebe ese koko ibintu umbwirwa birahari ese koko ibintu umuntu yambwiye nibyo by'ukuri wowe ukagendera inyuma y'ibyo bintu gusa ngo wizeye umuntu ukabana n'umuntu muri ubwo buryo ariko mu by'ukuri ibintu byose akubwira nta na kimwe gihari ari ikibazo nuko ni ikibazo ni ukutimenya ngo wikontorore wirebe nicyo nabwira urubyiruko kubanza kumenya umuntu mukundanye ibintu akubwira ukareba nimba ari ukuri kuko gushaka urugo nanone urimo ikinyoma rurababaza ubaho ubuzima bwawe bukugoye bukubabaza Sabe nabayeho ndira marina narize ni menshi Sabe narababaye mu buzima narize nkongeraho nuko n'ubundi nari nifubye nari mfite umubyeyi umwe nabwo n'ubuzima naciyemo burebure bikubitaniraho n'ibyo byose ikindi kintu navuga wenda ni kungo ni ukuri pe umuntu nabana n'umuntu ajya agerageza basi amwubahira yuko nawe ari umukobwa w'Imana nge ndavuga ku mama kandi Sabe ibi bintu ndi kuvuga ntabwo nyinge njyenyine nzi ko hari n'abandi benshi babifite kandi ndanabazi bahuye n'izi ngorane ubu bari kurera abana bonyine umugabo nta kintu kimwe ashobora kuguha Sabe atagufasha uwo mukuru umwana wacu w'imfurari gasegondere
bimenyesha be byo nkubwira nokuri ubwo icyakora wenda hari yandi gutekereza wenda bizakunda ariko ndimenyesha be ndimenya kuri abo banda bose ndirwariza divorce mwarabibonye nago twa twayikora ariko irimo tunibyo turimo muri process mwarabitangiye yego aha reka tugushimira wakoze cyane kandi nyagasana gushyigikire ubuzareba cyangwa se uzumva ibitekerezo bazago yego wakoze cyane yego namwe mwakoze cyane sabe urakoze cyane rwose.